Igitondo cyiza mwese abakunzi ba 95 n'ibice bitatu B&B FM mu mwezi, nizere ko muri amahoro, nizere ko mumeze neza aho muri hirya no hino. Tubifurije kugira uwa gatanu mwiza, juma nziza ku bayisilamu mwese. Ni umunsi ukomeye mwe musenga by'umwihariko buri wa gatanu. Nizere ko rero n'abandi bose ari amahoro. Turimo turagana ku musozo wa 2022, akaba rero ari umunsi ubanziriza uwa nyuma wo muri uyu mwaka, tariki ya 30/2022. Saa yine zirenze iminota 17 muri studio za 95 n'ibice bitatu, tukaba rero tuje kugira ngo tuganire ku makuru atandukanye kuri uyu wa gatanu. Inkuru ya mbere iri kuvugwa hirya no hino ku isi ni itanga ry'umwami wa ruhago, akaba rero ari Pele. Pele ni izina ryamamaye ku isi hose, ni izina ryabaye ikimenya bose. Pele, Pele, abenshi ntabwo bamubonye akina, ariko wumva ko bose iyo bagiye kuvuga benshi umukinnyi mwiza wabaye mu mateka y'umupira w'amaguru bavuga rero uyu munyabrezil Pele. Kuki afatwa nk'umukinnyi wa mbere ku isi? Kuki Pele iyo bavuze umuntu wabayehozi gukina umupira w'amaguru izina riza ari iryo uyu mugabo Edison Arantes do Nascimento Pele? Turabigarukaho. Uyu mugabo wabonye izuba tariki 23 Ukwakira mwaka 1940 muri Três Caracos muri leta ya Minas Gerais muri Brazil. Akaba rero yaryamiye akaboko k'abagabo kuri uyu wa kane tariki ya 29 z'ukwezi kwa 12/2022, aguye muri Albert Einstein Israelite Hospital iherereye São Paulo hariya muri Brazil. Abenshi hirya no hino ku isi mu bakinnyi bakomeye kuri ubu ngubu bagikina umupira w'amaguru n'abawusezeye, ibikomerezwa mu bayobozi hirya no hino ku isi, bose bagiye bagaruka kuri uyu munyabrezil wabaye igihangange. Natwe rero turaza kugira icyo tumugarukaho, tumuvugeho mu byo twasomye, mu byo twabonye, mu mafilimi documentaire byinshi byagiye bimukorerwaho. Turabigarukaho muri iki kiganiro. Turaza kuza kureba ku yandi makuru avugwa ku wa gatanu. Duca muri preview z'amashampiyona abagomba gukinwa mu mpera z'icyumweru. Turaza kubigarukaho kuko Abongereza barakina ku munsi wa nyuma w'uyu mwaka ndetse no mu ntangiriro z'umwaka utaha ku cyumweru baraba bakina. Turabigarukaho. Turibuze kandi no kugaruka ku matransferi. Isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi rirafungurwa kuri iki cyumweru. Turaza kugarukaho rero turebe ibigenda bivugwa, ariko by'umwihariko tunaze kureba ku mupira w'amaguru wacu hano mu Rwanda. Bari mu karuhuko, ariko ifujo n'ibibazo ntago byo bijya biburamo. Ubu rero amwe mu makipe yatangiye kubwira federasiyo ko nitemera kubandikisha abakinnyi 33 nibyo gukina ngo bashobora kuza kubihagarika, kuko ngo barumva ko baraza kuza kuba barenganye. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ribivugaho iki? Henry Muhire twaganiriye nawe mukanya n'umunyamabanga mukuru wa Ferwafa, nyuma ko tumenye ko ku munsi weje ikipe ya Rayon Sport yabandikiye babwira ko bagomba kureka bakandikisha abakinnyi 33 nk'uko bari babyemeranyije mbere. Turabigarukaho rero tunaze kureba andi makuru amwe n'amwe agenda avugwa hano mu gihugu cyacu ndetse no mu karere. Ku wa gatanu bari umunsi mwiza hano tuganira rwose twishimye dutuje. Ndizera ko rero namwe muraza kuza tukabana tukagirana ibihe byiza. Waramutse neza Castor. Waramutse. Amakuru yawe. Ubundi ninjira hano imereye neza. Ariko introduction ntishobora kurangira ntari navangira. Ninjira hano imerewe neza rwose. Nageze ko iki gihugu cy'uvukamo kandi sport yacu ikaba irimo ifujo nyinshi. Ntabwo rero byabura. Ahandi umeze neza. Mba nimereye neza. Amakuru ahari nayo nta kibazo. Turayaganiramo mu buryo bwo kuwa gatanu. Ku buryo ikiganiro cyacu cya nyuma cyo mu mibyizi cya 2022 tutagisigakirimo ibibazo. Tuba twatangiye umwaka neza, ntago rero twawusoza harimo izindi rwaserera. Mwe mwaramutse gute, mumeze gute hirya no hino? Ni kiye kintu mwifuza kudutangariza? Ariko Jado, isi ya sport muri rusange irimo irunamira umwe mu bana bayo babayeho bakomeye mu mikino. Yewe hari n'abakubwira ko niwe mwatlete mwiza wabayeho mu mateka ya sport ku isi,
umugabo wahinduye cyane amateka y'umupira w'amaguru, Pele yitabye Imana kuri wa kane. Orei Pele cyangwa se Rwa Pele, kuba baramuhaye iryo zina ntabwo ari we waryihaye, ibyo ubwabyo bifite igisobanuro cyabyo. Ku giti cyewe burya yakundaga kwitwa Ederson, nibyo ra? Ariko kundi yitwa Ederson Moraes. Ederson. Yes, Ederson. Ederson ni umugabo wavumbuye urumuri. Ku giti cye niryo zina yakundaga. Ku giti cye niryo zina yakundaga cyane. Ndetse mu muryango we wa hafi niryo bamwitaga kuko bari bazi ibyo akunda. Pele yarifataga nk'izina yo gushyushya urugamba. Yarifataga nk'izina ryo muri publike ryamuhaye kumenyekana no kuvuga ibintu byinshi cyane. Kandi ubundi muri kamere ye ni umugabo wakundaga kubaho ubuzima butuje bucecetse. Bamwise ibyo ngibyo kubera ko ibyo yakoze mu mupira w'amaguru harimo na kimwe abandi batari bageraho. Ni we wenyine ufite ngirango ibikombe by'isi bitatu, nta n'undi uzabitwara. Yeah. Turiho twebwe ahari. Ni we wenyine ufite ibikombe by'isi bitatu. Mbappe yarabonye cya kabiri, wenda twari kuba tuvuga ngo birashoboka. Birashoboka ariko ubu byamusaba wenda gutwara nk'ibindi bibiri asigaranye gukina. Pele we abifite ari bitatu. Ibyo kuvuga ngo nta Ballon d'Or muri Brazil niwe batabyaga bavuga ngo ikirenze Ballon d'Or nicyo cyari guhabwa Pele. So icyo nta cyari gihari, abandi bajye bafata rero le Ballon d'Or kuko wicyo yari buhabwe cyari kuba ikiri hejuru aho ngaho. Ubwo ntibya reka tujye tubifata nk'aho habuze igihembo yahabwa muri Brazil niko batebye. Ubuhangange bwa Pele utiri ugena mu mateka wareba n'abana barimo babyiruka uyu munsi ibyo bavuze, ibyo bamuvuzeho. Bamwe bati ni wowe watanze igisobanuro cy'umupira, abandi bati umupira ni wowe wawuhinduye ubuhanzi. Donc generasiyo zose nyuma ye zizi ko umupira utongeye kuba wabundi nyuma ya Pele. Yahinduye ino siporo abantu bakunda cyane. Umupira ntongeye kuba wawundi imbere ya Pele. Hari impamvu. Ese buriya uzi ko uzahantu akabyiniro Pele kavuye? Twatangiye ubwo tuganira turaza kureba ibitekerezo byanyu, namwe muragenda muza banamenyereye ko dutangira buriya ngo twakira amatelefone ngo dusoma ubutumwa ngo tugatinda kujya mu makuru. Pele ari muto Castari ngo yari umuhanga cyane ari umwana, ku buryo kumukinisha imbere abandi ngo babaga bahanganye nawe nta shanse mwabaga mufite ko ushobora gutsinda ikipe Pele arimo, kwa kundi mu makaritsiye abantu batorana. Bitangira kuba ngombwa ko imikino imwe n'imwe bamusaba kujya mu izamu kugira ngo izindi kipe nazo ziba abandi babashe gukina, kuko iyo yabaga ari mu kibuga baro akayikoraho ayifite. Kera turi abana ariko wagize ukina umupira uri muto binakomeye cyane. Ahubwo wakinaga kuwuhe mwanya? Ariko nta bantu bazi nakundaga ntusa right wing cyane. Wari nimero karindwi cyane macacari cyane urubavu si kegero gari ruto. Okay, hagize umumbwira wenda nkabo twaba twarakinanye cyane, nta muntu wabyirukanye na Castari ngatubwire bakumbwire. Wakinaga kuri karindwi ubura kabukumbwire right wing cyane. Ugeze ubaye umuseminariste ujya mu by'amaboko? Ahubwo nsoje seminari muri cya gihe umuntu ategereje kujya muri kaminuza. Primaire yari football, petit seminari yari volleyball. Nsoje hagati aho ngaho njya muri futu cyane, nyina n'ibi football byinshi cyane ngeze Butare. Ubwo urumva ikibuga cyo hepfo rwose nta hariya mu ishyamba ntugeze ukigiye akarage ko muri Qatar ntugeze ngiye gufana abandege ngoma ba Rate Gitori Pacifique aba ba Abdul ntuza arbitre. Anyway, nabonye n'inkuru mbi uyu mukinyi ntaga abantu benshi wenda bamumenye. Harimo ko nabonye ifoto ndamwibuka
nabonye ifoto ndamwibuka hari inkuru mbi Shado yabaye muri kino gitondo muri kano karere kacu twari duhereye wenda kuri Leroy Pere ariko hari imodoka ya Volcano yagonganye n'indi yo muri Kenya muri Uganda yica abantu barindwi batandatu makuru nabonye mu gitondo banarimo rero uyu musore yari umukozi wa Volcano wakinaga umupira gakuru akaba rero yarakinye ikipe ya Mukura ngira ngo wenda uyu muhungu yaza kubereka amafoto yitwaga Gakuru Jean-Claude niko yitwaga bamutaziraga hanini Desaye uyu uyu musore uramubona ahangaha ku mafoto umaritswe na Rutanga yari umukozi rero wa Volcano na ni impanuka iteye ubwoba yabaye mu gihugu cya Uganda Imana muri uko idashira yari muri no kipe ya Esperance yajamutse mu cyiciro cya mbere hamwe na ba Vincent ndabona ba Petit Frere wasigaye akora muri BK Innocent ikipe Esperance bazagabe abantu barababona ndabona muzamu wakinye no muri Lyon Sport umuntu w'umugabo asigaye yibera mu Bwongereza sigara mu Bwongereza ndamubonamo Zebre uriya musore wegereye kapiteni wabo myugariro mwiza twebwe twamutaziraga Zebre kuko yari yaravuye igicumbi twiga igisenyi uyu musore rero Jado yitabye Imana yazize impanuka y'imodoka aho yakoraga muri Volcano ubwo nawe umuntu yavuga ati Imana imuhe iruhuko ridashira Desaye rero akaba yarakinye no mu ikipe ya Mukura Victory Sport akinye no mu ikipe ya Esperance ino Esperance hano baribuka kera tukiri hakurya twize gutumira kamarade abantu bamusaba ko yababwira ikipe yaranze sezo muri bano bakigekira ashyiramo nka batandatu mu bo yatozaga kandi Esperance yamanutse ega musuza umutoza kamarade ndabyibuka icyo gihe muri studio hari hakurya twari tugikorera hariya atubwira ko mu bakinnyi bamutubwira ati ino kipe ati Esperance nuko mutayitegereje neza yadushyiriyemo abantu nka batandatu yitabye Imana rero Claude Jean-Claude Gakuru ubwo wo mu muryango we bihangane nawe Imana imuhiruko ridashira na makuru abantu twaramukiye mu gitondo atari meza karimo bajyanye na Pele urebye n'umukecuru Rachel Nyiramandwa ati ya Rachel Nyiramandwa umukecuru wa perezida rwose yitabye Imana ako muri iminsi ngo rubaruri seriye mu mpera z'umwaka ngo rubaruri seriye ruba rufite inzara n'icyaka bimwe bikabije cyane rwose ruba rwasizoye umukecuru nawe yitahiye rero ya ubwo rero nagaciyemo ubwo abo mu muryango we bagira ukwihangana ndetse n'uyu musore washyiraga umupira akaba yabarizwaga muri Volcano nawe Imana imuhiruko ridashira tunihanganisha mu muryango wa Volcano bose guhera kuri perezida wa Ferwafa mu cyumweru tukaba dutakaje abafoto baleri babiri kwa muwahoze ari kapiteni w'ikipe y'igihugu y'abagore ni Edith a 35 ans kuzira kanser come on kubwira wari ufite inyota nyinshi cyane wari ushonje pe yego sobwo twe turi kuri ibyo rero uyu mugabo rero Edson ubundi niyo yari amazina ye Jadari mutubwo nibyo nakubazaga niwe ugeze gukina mu mupira buriya muri karitsiye harukuntu habaga hari abana bazi gukina njye waho nk'umwuka iwacu mugambaza habaga umuhungu witwaga Hegeri muri generasiyo yanjye wakinishaga imoso ubu ngubu yabaye umugabo ni mukuru yari afite imoso yamwemeraga gucenga nk'ikipe yose paruka utayimukuraho rwuzi mu buryo bumwe ukajya ubona mu buryo buri karitsiye ifite umuntu izi cenga abantu bose mu buryo bumworoheye uyu mugabo byabaye ngombwa ko ngo bajyaga gukina bamushyiraga mu izamu kugira ngo ikipe bagiye gukina nayo ibashe gukora ku mupira ku buryo usanga n'utwana tujya ku ishuri tumwiyitirira kwakundi dukine noneho akaba rero umuzamu w'umunyabrezil wari ukomeye muri iyo myaka yagiye mu izamu naho aba umuzamu mwiza akajya yifata imipira akayikuramo batangira bamwita bire umuzamu yitwaga Bire Donacimento bakajya bamwita Bire yitwaga Ederson Donacimento bati wabona ari n'ahantu bahuriye ariko mu by'ukuri ntabo bari barahuriye Brazil wabizi ni pays continent ni igihugu kinini cyane
pere rero abana kugira ngo bavuge bire bamwe bikabananira bakavuga pire bakavuga pire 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 biza kurangira bire bihindutse pere pere ntago ryari izina ry'umuryango we byaje gutya kintu umupira burya kunda ni irya kunda ni ryo Edson Edson nko kubivuga no mugabo wavumbuye urumuri amatara ayangaya urumva so we rero akabona ahubwo ariryo ryamwidentifiye bakavuga ati byibura mu gace nabarizwagamo ka karuhaga buriya nta rumuri ruke nashyizemo ne nayo mpamva ariyo zina yitabye Imana agikunda umukinnyi rukumbi watsinze ibitego byinshi mu mateka y'umupira w'amaguru hari ibyo FIFA yemera hari n'ibyo iwabo muri Brazil bemera muri Brazil mbere na mbere tubwira abantu ko Jado batanze icyunamo niba ari icyunamo cyangwa se iminsi itatu yo kunamira Pele muri Brazil guhera kuri uyu munsi guverinoma ya Brazil yahise ibitangaza Pele yatsinze ibitego 281 mu mikino 363 yakinnye umupira w'amaguru mu gihe cy'imyaka 21 urumva bazamvira longevity ubwayo atsindira Brazil ibitego 77 mu mikino 92 impamvu imikino ari mike ni kera ekipe nasiyonali hamagarwa kajya byabaga ari ibirori bakinaga gake cyane no mu gikombe cy'isi bihugu byabaga ari bike cyane ibihugu byabaga ari bike ntabwo byari byinshi nk'ubu ngubu urabona ngo nk'abana bagiye kuza tugiye gukina igikombe cy'isi cy'imikino 48 urumva ko imikino ishobora kuziyongera pere rero mu mateka y'umupira w'amaguru ku isi niwe mukinnyi wenyine watwa ibikombe by'isi bitatu ibikombe by'isi bitatu wenyine mu bagabo n'abagore no mu gikombe cy'isi cy'abagore ntawe urabikora iyi ni ifoto arakoze iva ibyerekana teri ibikombe by'isi bitatu uyu musaza rero wari ufite imyaka 82 Castar akaba Pele yari afite imyaka hafi 10 mwaka 1950 kuri Stade Maracanã ubwo ikipe y'igihugu ya Brazil yatsindwaga n'ikipe yayiriwe mu mukino wasize amateka mu mukino batubwira ko arebwe n'abantu barenga 100,000 hariyo ubwo wasuraga Brazil Maracanã wigezemo iki Maracanã si yakiriye finale niyo yakiriye finale yes niyo yakiriye finale Rio de Janeiro ariko aribyo finale 2014 ko buryo ufite amahirwe ntago si wigeze umubona hacaracara ibyo no hino ntushobora kwinjira Maracanã utabonye Pele kuko muri stade ya Maracanã mu rwinjiriro mu rwinjiriro ko bahageze hari akantu kameze nk'aka boxe kikirahure harimo ibikoresho bya Pele by'umwihariko harimo ikirenge cye ibirenge bye bibiri urabona nk'uko wakandagira mu birenge muri sima itose simayitose bagashyiramo ibirenge byawe barangiza bagata bahafunga bagashyiramo n'ibikoresho byawe yohane ku rwinjiro rwa Maracanã so donc ni stade mythique kuri Pele erega Pele twebwe bu hano kuri radio turamuvuga nk'umuntu muri Brazil Pele ntagari umuntu abari aba Maradona ba Pele muri bira bihugu bya Argentine abantu baranabasenga jari abantu baranabasenga hari hagase tuto troshoze cyane cyane bigatana turuka ko kabicwe binatunanira ni imyumvire y'umupira iyo ugeze pa raporo y'ahandi usanga ari naho bipfira kuri bo umupira ni idini wa revolutionary umupira kuri bo ni nk'imana nyine niko babyumva iwabo niko babifata kuki Pele aguma mu mateka nk'umuntu iyo bavuze mu football rero ukomeye wabayeho mu mateka kugira ngo dutekereza Pele Jado uyu mugabo ni yarasanzwe umwana w'imyaka 9 uri kurira Brazil itsinzwe ku mukino wa nyuma abari byo film documentaire yamukozweho agaragara ari mabwira se ko aza ngo rimwe Brazil atwaye igikombe cy'isi kuko uwo ni umukino finali y'1950 igikombe cy'isi na nubu nubwo nyuma Brazil ifite ibikombe by'isi bitanu uwo mukino Brazil umunya Brazil subajije kugira ko ari match yamubabaje mu mateka iyo match ntabwo ashobora kuyibagirwa Pele avuga se yahoze ari umufutubalere yabaye n'umufutubalere professionnelle Jado ngo ni ubwa mbere yarabonye isarira barimo bumva umupira kuri radio icyo gihe nta mateleviziyo yabagaho ahakomoka hari kure yaho finali yaberaga yarimo bumva umupira kuri radio then uyu musaza
ku myaka 15 yonyine Castar nyuma yuko Santos bayibwiye ko hari umwana waho ngaho uzi gukina umupira amaguru teye ubwoba baramusinyishije ku myaka 15 yasinye amasezerano ya professionnel ku mukino wa mbere na Corinthians ahita atsinda n'igitego ku myaka 17 wa mwana rumaze umwaka umwe abaye umukinnyi professionnel yego Brazil oya waragiriye intego se waragiriye intego se yo kuzamuhoza ayo marira Brazil yamushyize muri liste y'abagombaga gukina igikombe cy'isi afite imyaka 17 yonyine kibi kibazo ariko iyo filime narayirebye iri kuri Netflix haciye iminsi ubwo uyu musore hamagarwa mu ikipe y'igihugu hari undi mukinnyi warimo gusa nkaho agenda bumuvetera ariko yari yarakoze amateka niba Pele ari bugende uwo mukinnyi araza gusigara cyari ikibazo gikomeye ku buryo Pele yanaje kuvunika mbere gato yuko igikombe cy'isi gitangira Castar ariko ntibyabuze umutoza wa Brazil kumujyana iyo niyo yari controversy actually we had a controversy batazakubwira Brazil ni igihugu kivuga igipolitike igihugu cya Portugal bisangamo ndetse n'ibindi bihugu bivuga igipolitike mu mihanda yo muri Brazil bibe São Paulo bibe Belo Horizonte bibe Rio de Janeiro biroroshye cyane guhura n'umuntu par exemple wo muri Angola niwe n'igihugu bazi cyambere cyo muri Afrika nk'ubwo nakoreraga amakosa ko kubaza uruwahehe nduwo mu Rwanda bahita bakwakira cyane kuko bahita bumva ubundi kuri wi Rwanda kuko igihugu bita Rwanda umunya Brazil kukime Rwanda none ugahita uba desofa kubera ko bahita bakubwira iki igipolitike bahabwiye igipolitike utsinyumva bakahita bareba nazo umuntu w'i Rwanda utumva igipolitike wowe nuwahe bikaba ngombwa gufata agapapuro ukabandikira ati ha bakajya kuri search so, aho ngaho rero ni igihugu Jarik buriya abaturage benshi bo muri Brazil ni abazungu n'abirabura babyaranye niyo mpamvu abubona bavanze bavuye muri relationship nibo benshi cyane abirabura ko mutere rero azisace buruhu rw'abirabura umwirabura washakanye n'umwirabura urumva cyangwa se umuzungu washakanye n'umuzungu serare buriya ruriya ruhu rw'abane imari ruriya rwo bara nibo benshi cyane nibo ubonayo benshi cyane cyane baruriya ruhu sasa Pele ubundi bavuga ko il a percé uhereye ku myaka uhereye ku mvune aho yagombaga kuyirenga ariko uhereye no kuvuga ngo wavuye muri relationship noneho itavangiye donc ibyo bintu bitatu ku myaka ya 17 ntago bumva ko byashoboka mu ikipe y'igihugu mu idini ry'igihugu ryitwa rashereshaho da Brazil ntago bumva ko byashoboka ibyo arabikora uyu mugabo rero Castar agira imvune igikombe cy'isi kigiye gutangira mwaka w'inyishyu 1958 turimo turacamo amateka yitwa arayihisha ariko baza kuza kuyivumbura umutoza agiye kumuhamagara bavuga ngo ni muto cyane ni umwana muto cyane ku buryo atabasha gukina igikombe cy'isi noneho bigiye kuba worse agize n'ikibazo cy'imvune Pele finaloma mu buryo buri controversial ku myaka 17 ajya mu ndege yerekeza mu gihugu cya Sweden kujya gukina igikombe cy'isi imikino itatu ibanza yo mu matsinda yose Pele nigeze akandagira mu kibuga kubera imvune imikino itatu ibanza yose nigeze akandagira mu kibuga kubera imvune Pele umukino we wa mbere mu gikombe cy'isi yahuye na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti wari umukino wa nyuma w'umwitsinda ikipe yarimo bamwe mu bakinnyi beza barimo nk'umusore wari umuwinga wanavumbuye geste acrobatique na n'ubu ngubu bimwitirirwa yitwa Garincha iyi matche baza kwitwara neza baza gutsinda ino kipe Pele atangira gukina bakora akazi gakomeye batsinda ibitego bibiri ku busa Pele akora amateka ku munota 66 muri kimwe cya kane kirangiza ubwo yatsindaga igitego kimwe ku busa ikipe ya Wales abo umukinnyi wa mbere muto utsinze igitego mu gikombe cy'isi ubanza n'ubu kitaravaho imyaka 17 n'iminsi 239
imyaka 17 n'iminsi 239. Umuzamu Mary Charles w'icyo gihe w'ikipe ya Pays de Galles avuga ko ngo ntawe ngo ntazi ikintu byagenze. Baro yaraje ari kontrola bavuga ko numwe mu bakinnyi bari bazi gukinisha Poitrine. Cyane. Gukinisha igituza mbere urumva umupira w'amaguru nyine wakinishwaga amaguru ariko hari geste zimwe abantu babaga batazi ikintu bakora. Poitrine, jeu de corps, control, ball control, urumva? Ball control. Ibyo ni ibintu wende bavuga ngo isi yatangiye kubimenya kuri pere. Kimwe cya kabiri mwaka w'1958 muri Sweden, Brazil yahuye n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa yari ikomeye. Aba Fontaine. Yego. Juste Fontaine cyo giye watsinze bitego 13. S'il vous plaît. Pere muri kimwe cya kabiri yabatsinze hat-trick. Yinjiye ari 2-1 y'Ubufaransa. Atsinda hat-trick ibitego 3 bya nyuma muri uwo mukino. Iki gihe ubu ni igikombe cy'isi cya mbere cyagaragaye kuri televiziyo n'abantu benshi bareba bavuga ko ari 54. Ubundi muri 50 ngo ntago bari benshi nyuma y'intambara y'isi ya kabiri ariko muri 58 abantu benshi cyane cyane ku mugabane w'Iburayi Jado bari batangiye gutunga za televiziyo. Brazil itsinze Ubufaransa ibitego 5-2 Brazil ku mukino wa nyuma ihuye n'ikipe y'igihugu ya Sweden. Uyu mukino ibyo bitego biruvuga by'abafaransa byatsinzwe na Juste Fontaine. Yego. Muri iki gikombe cy'isi. Kuko yagisoje afite 13 buts je crois. Ibitego 13. Uyu mugabo avuga ko mu mateka mu minsi ya nyuma yo kubaho kuko Juste Fontaine akiriho, yavuze ko ngo ubwo yabonaga pera kina ngo yibajije niba wari umufutubarere, niba adakwiye kureka umupira w'amaguru akageza kugera kureba pera. We ngagakurikira pera akajya kumureba kina. Niko Juste Fontaine yaje kuza kuvuga. Pere rero aza gushimangira izina rye ku mukino wa nyuma kuri La Sunda Stadium ubwo bahuraga n'ikipe y'igihugu ya Sweden. Icyo gihe uyu mugabo aza kuza gufasha Sweden aza gufasha Brazil gutsinda nubwo Sweden yari yafunguye hakiri kare. Atera umupira ufata igiti kizamu bakomeza gukina. Galincha na bagenzi baza kwitwara neza ariko biza kurangira batsinze ku minota 55 nabwo atsinda igitego bavuga ko ari kimwe mu bitego bitazibagirana mu mateka y'umupira w'amaguru aha Brazil igikombe cya mbere cy'isi. Ku buryo icyo gihe basubira iwabo uyu mwana niwe wari image ya Brazil yarasherechaho ariko se nawe wabaye best player. Yabaye best player. Yes. Imyaka 28 Brazil kuba best player utakiri imikino 3 ya mbere cyane. Imyaka 28 Brazil igihe igikombe cya mbere cy'isi cyabo Pele arakibaha. Bituma rero wabahita ba ikimenya bose muri 62 barongera batwara igikombe cy'isi. Muri 66 Brazil yaje gukina mu Bwongereza igihugu kivuga ko cyahimbye ruhago cyakaniye cyane igihugu cyaramuteguye cyane ku buryo ngo banaciye no mu yandi mayikipe abanyaburayi bari bavuze ngo turako bishoboka byose Brazil ya Pele nize gutwara igikombe cy'isi. Iyi Brazil rero Castard iza kuvamo mu matsinda nyuma yo gukinirwa nabi na Bulgaria baramuvunye umukino wa nyuma mu matsinda n'ikipe ya Portugal bamushyiramo afite ikibazo cy'ivi yavunitse kigiye gusimbuza ngo iyo mwabaga mwatangiye n'ibyabagaho. Pele arakina akinira ku ivi ryavunitse batsindwa na Portugal ibitego 3-1 barasezererwa bababaye cyane banavuga yuko Pele icyo gihe yabwiye abo abateguraga umupira igikombe cy'isi ko atazagaruka gukina igikombe cy'isi kubera ibyo bari baboneye mu Bwongereza n'igikombe cy'isi cyatwawe n'Ubwongereza muri 1936. Ariko Castard uyu mugabo yaje kuza kwisubiraho agaruka mu gikombe cy'isi mu mwaka w'1970 ari nabwo bavuga ko yarageze ku gasongero ko gukina umupira w'amaguru kwe. Icyo gihe Brazil itwara igikombe cy'isi, igikombe cy'isi cya gatatu muri Chili bari batwaye. Pele umwaka umwe nyuma yaho ahagarika gukina umupira w'amaguru akaba yarakinaga mu ikipe ya Santos aho yatwaye ibikombe 6 bya championnat, atwaye ibikombe 2 bya Champions League yo muri Amerika y'Amajyepfo bita Copa Libertadores. Pele yari yaramaze kubikimenya bose abanyaburayi baramushatse ngo aze gukina ku mugabane w'Iburayi karabyanga. Icyo gihe yaratashe cyane ku gihugu cye cya Brazil kugeza naho muri 71 ikipe yari imaze kuvuka yo muri capitale y'Ubufaransa Paris Saint-Germain
perezida wayo yagiye Santos ifite ibibazo abemerera amafaranga atagira ingano kugira ngo azane pere ku mugabane y'Iburayi ikipe ya Santos yemera kumugurisha ariko pere arabyanga yabyangiye iki yaratashe ku gihugu cye nibyo nabonye bavuga pere yaratashe ku bantu be urumva pere icyo gihe yarageze ku rwego rwaho urumva jare abaturage be muri karitsiye kumva ko pere atari hafi yabo hari nk'ikintu babura mu mibiri yabo nuko yaramaze kuba nk'ikigirwamana inkuru zavuga bati pere agiye kugenda abantu bugacya bazenguruka iwabo uragenda urabudusize ni nk'amarasa atuvuyemo nta buzima ubuzima ntibushoboka utari hafi ahangaha ikintu pere yemeye gukora kuko yaratashe ku gihugu cye kandi yaramaze kubona ko isi imukunda Jado yemeye kuzajya akora tuwa hirya no hino ku isi n'ikipe ya Santos n'ubu yitabye Imana kibikora byarabizengurukaga hirya no hino ku isi bagakina imikino ya gishuti imwe mu nkuru yibukwa cyane n'ubwo pere we na bagenzi be bemeraga kuza gukina muri Afurika mu gihugu cya Nigeria bagakina n'ikipe y'igihugu ya Nigeria the Super Eagles pere icyo gihe nabwo yakoze amateka hari intambara hariya muri Nigeria muri leta bita Biafra pere yaraje abarwanaga ku mpande zombi bemera ko bari bumare amasaha 48 nta numwe urashe kugira ngo abaturage babashe kujya kureba pere akina na Super Eagles icyo gihe banganyije ibitego biri kuri bibiri ibitego biri bya Santos uwabitsinze abantu bose ubwo bahita bamwumva uyu mugabo yaje gutsinda ibitego 100 hari tariki 10 ibitego 1000 hari tariki 19 z'ukwa 11 mu mwaka w'1969 icyo gihe pere ikipe ya Santos yakinaga na Vasco da Gama ubwo yatsindaga igitego cy'igihumbi mu mateka ye umukino warahagaze Castar abanyamakuru binjira mu kibuga umukino urimo kuba n'igitego yari atsinze kuri penalty bamara iminota 20 barimo bamuha interview stade yose abafana ba Vasco da Gama na Santos barimo bamukomera amashyi umukino uhagaze iminota 20 kugira ngo pere abanze abwire abanyabrezil n'abantu hirya no hino ku isi uko yiyumva nyuma yo gutsinda igitego cy'igihumbi bakubwira uburyo umugabo yari akunzwe bakubwira ko umupira w'amaguru uko wafatwaga mbere pere ataratangira kuwukina n'uko waje gufatwa nyuma pere atangiye kukina bitandukanye yagiye akora rero byinshi yasize amateka yahaye Brazil ibikombe by'isi bitatu Brazil nicyo gihugu gifite ibikombe by'isi byinshi nyuma ye gutwirukwa mu mwaka w'1970 Brazil yategereje imyaka 24 nyuma ya pere kugira ngo ibashe gutwara ikindi gikombe cy'isi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bongera gutwara igikombe cy'isi mu mwaka 2002 ari nacyo cya nyuma mu Budage muri oya mu Buyapani batsinze Ubudage ahubwo yego batsinze mu Buyapani na Korea batsinze Ubudage nibyo bikombe by'isi Brazil bitanu yatwaye Brazil ifatwa ku isi nk'igihugu kizi umupira w'amaguru kuruta ibindi byose uyu mugabo ari mu ba mbere bavuze ati mugomba kutureka tugakina uko tubishaka ejo bundi barabibonye nk'aba Roykin bavuga batari kaba batsinda bakabyina birya ku bantu ati no kutubaha ba adversaire pere ari mu bantu joga bonito iwabo wayizanye mu ikipe y'igihugu ibya tactique technique umutoza ari buze kukubwira ugomba gukora pere yarakubwiraga ati mureke nyine uko mbyumva uko nakuze nyina uko Brazil dukina umupira w'amaguru yavuye iwabo rero ajya gukina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ikipe ya New York Cosmos akaba rero yagiye gukina akaba rero Pele yaraje gutorwa nk'umwatlete mwiza wabayeho mu kinyejana cya 20 urumva umwatlete mwiza wabayeho mu kinyejana cya 20 yatsinze ibitego 643 mu ikipe ya Santos agahigo kaje gukurwaho na Lionel Messi ikipe FC Barcelone agakuraho yanamukomeye amashyi akaba rero Pele yaraje kuza guhagarika gukina umupira amaze imyaka 21 yose akina icyo gihe yakinaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Pele rero muri New York akaba yaraje gukina na ba Beckenbauer n'abandi bagiye batandukanye yahagaritse gukina mu mwaka w'1977
akaba rero umukino wa nyuma wo kumusezera warahuje ikipe ya Cosmos yari yarakiniye niyo Cosmos ndetse n'ikipe ya Santos. Hirya no hino ku isi rero uko turimo kumugarukaho tumuganiraho, Castar ntabwo byabujije ko abamubonye akina n'abataramubonye akina bose bagiye bagira reaction bakora nyuma yuko ino nkuru imenyekanye. Kuva ku bakera kugera kuri ubu ngubu hari n'abandi bitabye Imana ariko bagiye bagira icyo bamuvugaho, nk'abantu bitwa ba Yohani Cruyff ufatwa nk'umukinnyi nawe ukomeye wabayeho mu mateka y'umupira w'amaguru, abagabo nka ba Beckenbauer waracyariho muri Bayern Munich, ba Zinedine Zidane no yera kuri kuwagafashwa ahubwo nka mukeba mu bihe bye, Maradona Maradona namashusho yagaragaye cyane mu kiganiro kuri televiziyo agira atari ko buretse tubanze dukinane amusaba ko bakinana bagatera umutwe kabiri birangira aho ngo bibaye 200 kubera technique yabo bose bari bafite ahangaha kimwe mu byo umuntu azabigiraho se pake ari mwebwe generation mwakinyemo yafashe nk'icyitegererezo ngo muzahangane no paditu. Nakunze respect hagati ya Maradona na Pele yakunze kubaranga true gentlemen. Pele nyine ku myaka 82 aratabarutse yitabye Imana ku myaka 82 mama wuzi kakiriho Celeste afite imyaka 100 yego mama Pele aracyane mama Pele aracyariho nubwo uyu mugabo we yitabye Imana akaba rero agihari. Umukobwa we niwe waje gutangaza ko ise yitabye Imana yaramaze iminsi arimo guhangana na kanseri mu minsi ishize rero akaba aribwo byagaragaraga yuko arimo kugenda asa nkaho atsindwa ino ndwara ishobora kuba yamutwara ubuzima. Castar bamuzanira bo mu muryango we bamukomotseho n'abandi bafitanye isano baramusezera aza rero kwitahira ku munsi w'ejo aguye hariya mu bitaro byitiriwe Einstein. Reka rero tugende tureba zimwe muri reaction Jado za bamwe mu bakomeye ku isi bagiye bagira icyo bavuga guhera kuri ba Gianni Infantino navuga ati ibihe byose nahuye n'uyu mugabo nabonye umugabo wicisha bugufi umugabo w'igihangange ariko utarabigenderaga yabaga ari umuntu utuje kandi uciye bugufi. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi n'abandi bose bagiye bandika Ronaldo ati nihanganishije Brazil by'umwihariko umuryango wa Edson Arantes do Nascimento ati navuga nti urabeho ku mwami w'umupira w'amaguru ntago ntekereza ko isi y'umupira w'amaguru izagushimira mu buryo buhagije. Wabaye icyitegererezo ku miryango myinshi y'abantu ku isi mu gihe cyashize kuri ubu ngubu kandi n'ubuziraherezo. Urukundo wankunze ubwanjye uko twahuye kose ntago nshobora kuzarwibagirwa cyangwa se nahoraga ndutekereza tukaba turi kumwe cyangwa se uri kure yanjye. Ntabwo rero tuzibagirwa ibyo uwasize ukoze uzahora uri umwe mu bakomeye babaye mu mateka y'umupira w'amaguru. Imana iguhe iruhuko ridashira umwami Pele. King Pele ni iyo umuvuze ni kumwita ubundi n'iryo zina rye nakubwiye muri ntuza ni uwabo ni Ray Pele. Messi nta byinshi afite byo kuvuga atari ko iruhuko ridashira Pele nicyo yaje kwandika inyi poste ya nyuma yakozwe Pele akiriho kwari ugushimira uyu mugabo atwaye igikombe cy'isi. Exactly. Mbappe ari mu bato banagereranywa nawe aravuga ati umwami w'umupira w'amaguru yatuvuyemo ibyo yakoze ntibizibagirana na gato. Imana iguhe iruhuko ridashira. Mu kubyiruka k'uyu nguyu ukunze kugendera cyane ku bayidore be nicyo kintu kiranga Mbappe. Mbappe agira abakinnyi yubaha yanagenderaho cyane. Uyu nguyu niwe wamwongoreye mu gutwa amubwira ati ariko sinzi ikimbwira kuzaba igihangange. Ati sinzi ikimbwira kuzaba igihangange. Abantu bajya hano basereza ko basa ubundi. Koko basa mu misusire. Uyu ni Neymar Santos Junior akaba rero yaranakinnye mu ikipe ya Pele ya Santos ati mbere ya Pele jezi nimero 10 wari umubare usanzwe nk'indi mibare ati binigeze kubisoma ahantu hamwe mu buzima bwanjye gusa ni interuro isobanura ubwiza n'uburyo sinzi ko interuro isobanura ubwiza n'uburyo wenda yuzuye ati navuga ko mbere ya Pele football wari umukino usanzwe Pele yahinduye byose yahinduyemo umupira w'amaguru
ariko harya buriya ni n'ubuvanganzo ni ubuhanzi ubuhanzi yawuhinduye ubuhanzi ukuryoherwa yabaye ijwi ry'abakene by'umwihariko imiryango y'abirabura kuko igihe cyo kubyiruka kwa Pele Castar abirabura bari ntago bari bubashywe cyangwa se bafatwaga nabi ku isi wahaye visibility igihugu cya Brazil Brazil nibyo ku ikarita y'isi iragaragara iyo urebye uhita uyibona ariko nawe hari urundi ruhare yagizemo kugira ngo Brazil yubahwe ku isi yuvuze Brazil sinzi ibindi kure bya ibyo byose ariko yuvuze Brazil n'umuntu utakurikira cyane nakubwira ngo nabantu bazi gukina umupira w'amaguru Brazil n'umupira ibindi bizabizanya wagiye rero ariko ibitangaza wakoze bizahoraho Pele is forever nibyo rero uyu muhungu wa Paris Saint-Germain yaje kwandika Eternel King Pele akaba rero ari umufaransa Zinedine Zidane yakoresheje ino foto ari kumwe n'aba bagabo babiri b'ibihangange babayeho banyamerika y'amajyepfo igitego cya mbere urya Pele yatsinze mu ikipe y'igihugu gitsinze Argentine biri no mu bintu nyine umva nk'ibihugu bipingana byatunye bamukunda cyane yari yihariye yari cool impano yari afite uguhanga yari afite byose byari perfect n'uwitwa R9 R9 akaba ari Ronaldo el fenomeno ati pereho yabaye aho wabayeho zagumaho sinzi niba ndi kubisobanura neza ntaga zigira ava ku gasongero ariko uyu munsi aradusize umwami w'umupira w'amaguru umwe mu beza babayeho bibihe byose umupira w'amaguru isi irakunamiye agahinda n'ibyishimo k'ibyo yakoze wasize amateka wanditse byose biravangatiranye muri kino gihe ati ni icyubahiro gikomeye kuba yarahuye n'inshuro n'inshuti ye impano yari afite ni isomo buri mukinnyi wese yakwigiraho ibyo wasize ukoze bizagumaho imyaka n'imyaniko ati nuko nguko tuzahora tukwibuka imana imuhiru uko ridashira Gareth Bale ati rero umwe mu bikomerezwa ku mpamvu nyinshi kuko n'umupira w'amaguru yigendeye imana imuhiru uko ridashira nabagiye rero bandika Castar kuri uyu mugabo Erling Haaland sinekereza ko yamubonyeho ari mu bato cyane atariko buri kimwe cyose dukora mu mupira w'amaguru Pele yagikoze imbere y'abandi bose so nibyo ngibyo rero ufate abitwa barutahizamu barutahizamu bari mu gicumbi bitango ni ba typical number 9 ba typical ye bari ya inshuti y'igitego inshuti y'umupira w'amaguru harimo ikimenyetso cyabihwanye n'inshuti ya Pele Pele is Pele umupira wabayeho ukinwa n'abantu benshi uraguka burakinwa buranarebwa bugwara nasakaye byaranakabije nshatse navuga uko nguko but there are some names hari amazina wibuka hari amazina uzahora wibuka iyi si ntago izibagirwa Pele iyi si ntago yakwibagirwa Maradona n'abandi bakiriho mu bakiriho ubu ngubu hari abazagenda abo ba Juste Fontaine uri muvuga buteur bakomeye cyane So benshi rero bagiye bandika bamugarukaho nabonye mu Rwanda hari nabagiye bamugarukaho yaba abanyamakuru yaba ama equipe ariko nabandi bikomerezwa hirya no hino ku isi Imana imuhiruko ridashira umwami wa ruhago Pele tuze mu kanya rero ubwo tuva kuri inkuru tujya no kubindi
Isatanu minota 11 muri studio za 95 n'ibice bitatu nizere ko mumeze neza muhariye mukiri amahoro ubutumwa bwanyu rero bumwe ntago twa twagiye tubugarukaho ariko ubu ntibyatubuza ko bamwe twagenda tureba Bukayo niwe wa mbere wanditse ati Kazem kumbehe ya none kandi Imana yakire mubayo iguha BNB tubaye Kazem Manzi Patrick ati igihanganye pere Imana imwakire mubayo Kadenesi ati reyo yongereyemo ruvumbu n'umutoza mukuru byaba bisa no kongera abanyeshuri badafite mwarimu reyo yongereyemo ruvumbu n'umutoza mukuru byaba bisa no kongera simbize Uzatuma umurongo wa telefone buri gihe ni ku butumwa bukancanga uyu muvandimwe. Turi kumwe na Gorilla Games. Turi kumwe na Bank of Kigali. Yadushimira cyane. Turi kumwe na Rwanda Revenue Authority dukangurira gutanga imisoro mbere y'uko tariki 3/12 zirangira. Turi kumwe na Rwanda Form umufatanyikorwa wacu uri mu bakomeye cyane kandi turi kumwe na RBC. Dushimira cyane nabo kuba twarabanye muri mwaka wa 2012 turi kumwe na UTB ni University of Tourism and Business Studies iherereye hano kuri Sonatube turi kumwe na Dreams Computers Limited turi kumwe na Laguruari Confiance Trading Limited turi kumwe na Rema Techno nayo turi kumwe na DStv Rwanda turi kumwe kandi na iFix Technology nibagiwe Sportsland Airtel hamwe na MK1 Property Agency turi kumwe kandi na Agile Dia Paper nawe numufatanye bikorwa wacu by'umwihariko turi kumwe na Score Brewery Limited abanabo nabafatanye bikorwa bacu barimo bakomeye bose dushimira cyane muri studio ntago nyiri kumwe na Castari wenyine turi kumwe na David waramutse neza waramutse amakuru yawe Je kumwe na international gasanze. Naramutse neza. Uraho. Uraho neza. Makuru yawe. Eh amakuru yange ni meza. Eh. Meze neza. Shimi Imana. Eh meze neza. Eh. Shimi Imana no gushimi Imana. No gushimi Imana. Eh. Eh. Ibicurane byoroshye. Eh byaroroshye. Ni wowe mu sportif nzi bikubita hasi. Yari ko cyari cyo ntago wasanze se ntago wabonye raporo ya minisante eh eh byo no minsi byarazamutse kandi se no mu Rwanda gusa raporo ya minisante nabonaga ejo usoma cyane amakuru y'ibigo bya leta n'ibindi n'ibindi nabonye na raporo ubanza warinjiye mu basaza nabonye na raporo ya ministeri y'ubuzima mu Bubiligi ministeri y'ubuzima eh nabivuga ko y'ububurigi bicurane byarazamutse mu Bubiligi sanswe nabo bibaza impamvu ejo bundi muri Kiyovu habaye inama nibo byibukana rakubwiye nti ari buze mu kazi ari bubaye raporo y'imyanzuro yari yavuyemo ni byibwo ni byibukaniye nakubwiye ibintu bibiri ayo ni yambaniye urumva nakubwiye nti nyuma y'iyi inama iyi myanzuro hari umuntu iza guha celebration y'igihe kirekire hari n'undi urwaye uza gukira niyo comment nashyize narayibonye sawa Kenderwe rimyanzuro. Nimyanzuro. Yeruka. Iriya myanzuro yitaza. Wa musanza amubwira ko ngo yavugaga ikintu ati reba ku rutondo reba hondi nahuri. None agarutse wa hondi rwa byaracuramye. Bora ku munsi wejo za musobanurira neza. Yakwavuye twahita umukumbuye yagarutse rero gakwavarari international gasanze bagahe wana. Naye naramubuze. Yitwa Jaja Claudio. Ati Plato ndabakunda cyane Casta na Shehe twishimiye ko CDK yakize arahari nago byoroshye mu minsi ibicurane byabaye ibicurane buriya no mu bintu byamuteye ibibazo twaganiraga mu kanya pere hanarimo ko yabanje kwandura covid nayo bure wayo baramo bicurane cyane mu kwivura aza gucika intege ndetse na kanseri ya rafti yararwaye iza kuza rero kutamworoherera muhitana Eh, iki gihe ntago byoroshye nyine arabirwara bikazamura nibindi. Ariko yanganisha umuryango abasportif muri rusange abamubonye. Sinzi niba hano mu Rwanda hari wenda bamubonye bagisigaye. Bamubonye akina. Ariko Pere n'izina twese twakuze tuzi. Waba waramubonye utaramubonye abenshi bagiye babona amavideo ye. Bajye abona amavideo ye. Ari umusaza kera Nyamirambo ugeze kumbwira ngo yaramubonye video ye muri Kongo akina. Live icyo gihe nyine kuri televiziyo ya Kongo. Asinze ndabona umusaza nawe yaratabarutse.
umva rero ko Pele yaramaze igihe kinini cyane eretse umupira muri za 77 ishize imyaka 52 agaretse gukina agaretse umupira umva ko n'abamubonye ko atari benshi cyane wenda bagisigayeho cyane n'abantu bandi wacu mu Rwanda sinzi niba hari abamubonye kina wenda icyo gihe live ubwo ni 72 simbeshya aho ubu cyangwa 45 47 karindwi gusa 45 ra 45 agaritse gukina umupira ni myinshi ariko sinzi niba ruko twakoze niba ruko twamubwiwe niba ari kamateka agiye abigena David hari impamvu bakubwiye abantu umukinnyi wabo bibiye byose hari impamvu abantu bose bahita bavuga ngo Pele bon ha montage bari bafite ngo zibone nk'izubu na HD bari bafite nta 3D bari bafite ariko umuntu yirebe ibigwi bye ukareba ibitego bye umuntu utere ibikombe by'isi bitatu urumva bimwe byitwarira ku kaboko ke ora bibonye ko abantu bamwe barota igikombe kizi bakamara imyaka 20 bakirota bakagitwara kariyeri zirangira gutwara eshatu bitatu yabikora ushake kora biragaho ko Pele nyine sinzo zamusimbura niba hari ariko ntabwo tubize numukinnyi ibihe byose ubwo abandi bazabatondekanye ko bashaka hari impamvu David ntigeze abona Pele akina ariko urumva ko akubwira ati nuwe ibihe byose cyane nanjye n'abandi bakuma televiziyo yewe nari nakurikiye ntuzaye kuri Netflix iriho yanditseho Pele ushaka kumubona akina ziriho n'izindi nyinshi mujye mukurikira abakinnyi banyu mukunda ubugira knowledge irushijeho kuko baba muvuga abaturanyi baba bavuga ibintu byose nabavuga Pele abantu banabimenye neza yuko buriya aba Brazilian bose bafite uruhu rwirabura yabahesheje agaciro kadasanzwe nta jambo bari bafite icyo gihe mu bihe byari bigoye imyaka za 50 bari bafite racism ikomeye bavuga ati aba Brazilian nabahe abantu banabyumve neza buriya castare aba Brazilian babirabura bafite inkomoko muri Angola abantu babyumve nyuma yaho isi itandukaniye buriya wegeranyije isi buriya iriya nguni ya Afurika ihura na Brazil Uyu nigeze kumubwira nti reba ibirometero biri hagati ya RDC na Brazil ibice cyane ntago ari byinshi buriya n'amazi buriya isi wongiye ukayibumba apana buriya atandukanye iragenda igakora mu yindi nguni hirya so nibyo rero ni inkomoko y'abari abanyafurika bari hariya wasanze bambukiranye baba hirya hari ukuntu batabibonagamo ariko izina Pele ryabasubije icyubahiro ku buryo uranabibona nyine ntabwo niyo wareba aba Brazilian bari hariya ntabwo Magresha sana Martinelli bose n'aba Brazilian ntabwo Fred cyangwa n'aba Casemiro basa n'abandi ni bene ibyo ngibyo so yabateretse ku rundi rwego cyane mu bihe byari bigoye imyaka za 50 n'izina rikomeje ariko ngira ngo n'ubu ngubu n'umwana urimo urakina umupira mu bibuga bitandukanye ushobora kumubwira Pele akamumenya kandi wambwa nuko wabivuga gashize imyaka 45 aretse umupira n'izina rya transformye umupira w'amaguru Pele yirebye mu by'ukuri n'amajeste tekinike yakoraga mu kibuga yari inventaga sinzi umwe mu batoza bavuga ati yagiye yemvanta amajeste tekinike we ntayakora ariko mu myaka yatambutse abakinnyi bakagenda bayakora kandi ariwe wayemvansa wayahimbye Pele ni ntuzi ubundi mufate nka nuje mufate nka Michael Jackson wo haruhago koko ibikorwa ubu byarakozwe byinshi urumva buriya Maradona we yaje kubizana mu bujeni ewe yashizemo akantu kajeni cyane ati nyinshi abone barabikubwiraga nyine bati ibyo abandi bakinnyi bakoreshaga ruhago Maradona yabikoreshaga ipera so bibaze gufata ipera cyangwa umwembe abandi byo bakoresha ruhago so gihanganye ariko atekereza abantu muzi muri iyi minsi urumva jari nta YouTube iyi ngiyi igira umukinnyi mwiza n'ababi kandi yabayeho muri epoke ebyiri zitandukanye za Noir Blanc ama image yabagaragara ari make urumva ariko uwo muntu aga persisi yose kamumenya ko yabayeho kandi ko yazanye revolution impinduramatwara muri ruhago ko aba bagabo ruhago itazongera kuba iyo yariyo mbere yabo reba abantu bakina ruhago ko bangana kwisa n'ubwa mbere muri Brazil ubu ngubu
nyuma kuva Brazil yabaho urumva ngira ngo iriya iriya stati ya Rio de Janeiro ubundi yakijwe mu kubaha no kuzirikana umuntu ibaza ba Brazil bose babayeho ibihangange byabo ibyo bakoze byose muri discipline zitandukanye n'ubwa mbere ya stati ya Rio de Janeiro yakijwe ku mugaragaro umuntu wese arimo arayibona ubundi benshi bayibonaga ku manywa ari kubiraka kubera pele wenyine n'ubwa mbere bikozwe igihangange ari igihangange yahinduye amateka yahinduye umupira w'amaguru kandi atarigeze akanagira ngo akine ku mugabane w'Uburayi niho igihangange yahakinye imikino ya gishuti ni igishuti ndetse n'abandi igikombe cy'isi ejo bundi muri mi aza ku kibuga OT Old Trafford Alex Ferguson namutumiye na ntuza buriya na sa Bobby Charlton kuko bahanganyeho muri ntuza mu bikombe by'isi bamutumiye ku mpamvu zuko bifuza ko abafungurira mize ya Manchester United. Ariko impamvu yemeye kuza nuko yabwiye Sabu Bicharlton aramubwira ati nemeye kuza ku mpamvu zuko muri 68 turangiza igikombe cy'isi uwo bita Samat Busby yansabye bidasanzwe wari umutoza wanyu ansaba kuza gukinira club ya mbere Burayi nyine nzi Burayi inshuro ya mbere ndamubwira nti mbabarira atereriyo chance nanze icyo giherekanze gufungura mize yanyu. Nsa ntago yigeze kini Burayi. Yigeze kini Burayi. Yakinye imikino y'igishuti Burayi myinshi n'ikipe ya Santos yakoze amaturne hirya no hino ku isi ariko Roi Pelé ntigeze akandagira ku mugabane w'Burayi nk'umukinnyi. Bakine nk'umukinnyi. Ntabyo. So nibyo rero abantu bagiye babona kandi gakote ke anavuga kuri Maradona avuga ko umunsi Maradona itewaga imana mu myaka ibiri ishize. Yavuze ati nizera ko umunsi umwe tuzakinana umupira w'amaguru mu kirere niyo message yatanze mu mwaka 2020 ubwo rero abantu bati iruhuko ridashira ubwo umupira wabo mu kirere bamarayika nibo basagira amahirwe iyo kure ubona nakundi utega 2021 hafi na 81 yari igihangange muri siporo akaba rero ari ibyo ngibyo imana imuhiru ko ridashira bikomerezwa rya no hino ku isi birimo na perezida w'iminsi yashize wa leta zunze ubumwe za Amerika akaba rero Barack Obama nawe yavuze ati numwe mu batrete bakomeye babayeho ku isi ati rero isi zahora imwibuka yifatanyije rero n'umuryango we na buri umwe wese wakunze cyangwa se wadimiye uyu mugabo Pelé Edison dos Nascimento Imana rero muhiru ko ridashira nibyo ngibyo kuri Pelé makipe menshi rya no hino ku isi yagiye mugarukaho nabandi batandukanye akaba rero ubwo ni cyunamo cy'iminsi 3 muri Brazil imikino myinshi iraza kuza kuba muri no weekend abantu baraza kubona ama equipe n'abakinnyi bagenda bamunamira ubwo impamvu aragenda bayimenya uyu ni Roger Mira ati warakoze kubyo wakoreye umupira w'amaguru nshuti yanjye iruko ridashira akaba rero aribyo bagiye bandika guhera ku mugoroba makipe yarakinye cyane cyane nk'ikipe ya Olympique de Marseille uyu mugabo w'umunya Brazil aracyariho yitwa Sebastião Lourenço afite umwihariko koko niwe muntu wenyine ku isi y'abazima y'abakinnyi umupira w'amaguru bakinnyi mu gihe cya Pelé wafashe penalty Pelé yateye yari umuzamu muri 71 tariki 12 z'ukwa gatanu muri 71 uwo mupira yafashe wa Pelé afata iyo penalty yarawubitse na nubu uyu ni umupira yafashe icyo gihe muri 71 bari kuri YouTube barawubona yafashe penalty ya Pelé aho ushyize hanze yabona mu miliya uyu ni umutungo wa Brazil ngo Brazil akiyubitse atarawugurisha atarawushakamo ama miliyoni cyane niwe muntu wenyine mu babayeho babashije gufata penalty ya Pelé urabona ko bari no mu rungano rumwe mwari mu rungano rumwe uyu ngo afite 81 mu gihe Pelé we yatabarutse ku myaka 82 yari igihangange iyo mpamvu ubona reaction zitandukanye bakuru b'ibihugu batandukanye nabonaga kanya wa perezida wa Kenya avuga ati urubyiruko rwo muri munsi cyangwa mu majyepfo y'isi icyizere cyo kuba bakora ubuzima bwabo nabo gushaka kuvuga byo muri Afurika Amerika y'epfo cyane cyane kuri community wenda y'abirabura isa nk'aho itahabwaga agaciro muri icyo gihe
yuko bishoboka yagiye abera icyitegererezo benshi cyane rero kuva ku kipe y'igihugu ya Brazil ku bakinnyi benshi bagiye bayicamo mu ntangiriro nasomaga bavuga yuko burya ngo mu ntangiriro atari umustari wari umustari yari witwa Garincha ariko Garincha jarike kubera ibibazo indisipline byo hanze y'ikibuga yagiye agaragaza abanyabrazil batangira kwibonamo uyu mwana muto w'imyaka 17 wari ukinnye igikombe cy'icyambere mu 1958 mu gihugu cya Sweden 62 atwara ikindi gikombe rwari urukundo bakunda kwitwa Garincha rurahinduka ruhita bahita baruhandagaza uyu mugabo witwa Pele ariko iriya Jesus urayibona byakurikiye byaramateka iriya Jesus urabona ibyisobanuye ubuziraherezo ubuziraherezo ari nabyo David yavugaga niyo mpamvu iriya shusho yo mu mujyi wa Rio de Janeiro yakijwe mu mabara ya Brazil yakijwe mu mabara ya Brazil ishusho irazwi mu rwose ugeze iyo Christ Redentor ni ishusho igaragara ahuri hose mu mujyi wa Rio de Janeiro no mujyi uteye nka Kigali urabona Kigali uko imisozi igiye iterekanye urabona nk'ariya za mu Kigali nahe hose so iri ku gasongero hejuru rero kandi ikaba ari nini cyane ni ikirango cyabo hari umunyamakuru nabonye mu Faransa yitwa Dominique Grimaud arimo avuga ngo iyo babona abantu bubu cyangwa abantu rimwe na rimwe ngo baraye yabonye perakina yabonye perakina muri 58 kugambira amubonye bavuga ngo iyo abantu bubu bavuga ko Pele akina muri zone generale atari kubasha gukina cyatari kuba uwo yabayewe ngo abasabira ku mana ngo ibababarire kuko bavuga ibyo batazi yabuze ati uyu yaramubonye uyu musaza afite imyaka 66 yabonye Pele akina bamubonye iyo mbona abantu bavuga ngo ntabwo Pele ari kubasha gukina muri zino generasiyo z'ubu ngubu asaba Imana ngo ibababarire kuko bavuga ibyo batazi ntabwo ariko bose imyaka urumva umuntu umaze imyaka 45 ahagaritse gukina umupira w'amaguru ariko twese na n'ubu ngubu turacyavuga ngo Pele igikombe cy'isi cya nyuma cyari mu 1970 yatwaye umva nkubwire Luka ubu icyo bita amakuru biroroshye kuyamenya ariko burya informasiyo za kiriya gihe zabaga zigenwa sibyo kuko twabaga abaturage benshi ku isi babaga no mu isi y'umwijima kumenya ari bice cyane bishoboka nayo mpamvu ubona na manipulasiyo zarashobokaga ku muntu wabaga ari avanse mu myumvire burya n'ubukoronerega bwavuyeho n'ese si ugukinira ku mitwe y'abantu n'ubujiji bwabo babaga bifitiye kubera iki nta wayi yari ihari nta kubera iki erega bubu mucishamo ukavuga ngo kubera iki se hari igihe nta kubera iki yari ihari so niwumva n'umuntu bakubwira ngo uyu muntu ngo yarwanyije abazungu ababwira atari ku mwebwe hano muje hano gukora iki uwo muntu ntabwo yigeze abinshuti y'abo bantu muri iyo myaka kuko ntabwo bigeze batekereza ko bashobora guhura n'umuntu nk'umugabane wacu na za Amerika y'epfo nk'iyo ngiyo erega bara nazo nazo zari zitaniye na Afurika muri iyo myaka ya za 50 cyane ni bihugu nabyo byakoronijwe cyane byari mu ikintu gihari rero uzatinya umuntu Jalik sibyo decade after decade imyaka irangira generasiyo zivaho zikurikirana ariko buri umwe asingiza uwo muntu utaramubonye n'amaso ariko ukemera ibyanditswe none ibaze ubwo nari nsubiye kuri iki kintu cy'uwo mugabo uvuze ibaze none uwo wamwiboneye numva ngo nta nubwo afite imbaraga z'uburyo yamugusobanurira pe oya ya uyu musaza namubonye yamubonye bwa mbere mwaka w'igihumbi 1958 muri Sweden avuga ko ngo ngiyo ngabo ngiyo abonye abantu bavuga ko Pele atari kubasha gukina muri generasiyo y'ubu ngasaba ngo Imana ibababarire gusa ubugabo rero ibyo ngibyo hari uwo tubashije ati se yaba afite japana na Abedi Pele ndimo baramwitiriye oya uyu mugabo yitwaga Abedi Ayu bamuhaye akatiyazirano ka Pele kubera ko nawe yari azi gukina umupira cyane yamamara nka Abedi Pele cyane niwe yagendeye kuri we ubu ni Abedi Ayu erega na Pele nawe ubwo rero jenerali Jose Nasir ryari irye ni abanyeshuri biganaga bari muhaye twabigarutseho mbere so nibyo ngibyo rero reka tuve kuri uyu musaza witabye Imana dukomeje kumuvugaho ndimo ndibaza yaza gukina muri za 50 n'ibindi muri cyagiye cya za Real Madrid zitwara iby'i Burayi yarabangiye bose
yanze kuziburaza ibazi yakandagira muri za Real z'icyo gihugu ifite champions league 15 izo stade zose ziba zitwa Pele zose ziburaye zo yagiye akina ibaze Maradona manyanga yaciye Napoli amara kuba kiriya gikombe ubwo nyine na stati zarubatswe ibaze Pele yakandagira yari umuntu wa discipline nzima ntago yari Maradona warurimo n'amagangista nibikira nyina cyaba Brazilie bamukundiye discipline yo hanze kibuga ni nacyo kintu turimo muri iyi minsi cyane cyane nyuma yo gutwara igikombe cy'isi kwa Messi twebe abo muri iki kiragano turimo turagirana ibibazo cyane n'abarebya abo bagabo batagirana nabo bagabo cyane cyane uriyo turimo tuvuga ngo great of all the times ku ruhande rwabo ni hari giye bavuga ko ari icumu turimo tubatera it's better kuvuga great of our times ibyo byakumvikana cyane mu gihe cyane ariko mwubaha abantu bacu bari mahanga nakubwira kuri FC Barcelone mwimintuza mwisura yacu nge n'uyu twagiye tuvuga Messi tuvuga Johan Cruyff tuvuga abandi bahaciye hari trust me FC Barcelone yivuza umugabo witwa Kubala nakubwira batabo ba Messi yes turabubaha turanamubana ibiki ariko gucyubazana nyuma umusingi wabo nuko ari umusingi wa Barcelone nuko ari umusingi wa Barcelone cyubazana nyuma aho ngaho nibindi byose aba basaza barebya aba ba Maradona na ba Pele abavuga ati yes mu kiragano cyanyu bazi n'umupira nta nubwo tunabihakanye rwose niki ariko mutwubahira abantu bacu amaso yacu yabonye mu gihe cyacu ibyo byo ntibibura conflit de generation nago bibura ku muntu utararebye Pele nkatwe bato nibanda rakubwira ati no Messi Ronaldo n'uburenganzira bwe ku ruhande rumwe ariko nta uzatwara igikombe cy'isi gatatu muri abo bose Ja bazamurushizo Ballon d'Or ariko nawe kuko yakugayiga ubundi ko zirindwi nize zo muri iriya myaka iyo ziza kuba zigize hari bariyeri bayihaga umunyaburayi mutari umunyaburayi niyayibonaga iyo waza kuba ifunguye abafite nyinshi nabo muri Brezil aho ngo imana yabo yapfuye wababwira ikindi kihe yitabye Imana yari yaryamiye akaboko k'abagabo nibyo buriya mu rugendo rwe araza kuza kubigarukaho ku mugoroba muraza kuza kubyumva ndetse n'umwaka utaha ubwo ni mu cyumweru gitaha ibyegeranyo bindi bizagenda mubibona ku mateka yabaye na ministre wa sport buriya imyaka itatu kugeza muri 1998 yabaye ministre wa sport mu gihugu cya Brazil Pele ni kuwa gatanu rero tugenda tuvangamo uyu munsi David turaza kongera tubaza abantu tugende tuganira ariko tunaricyaza ubwenge n'abantu turebe ko baba ari tayari uyu munsi dufite ndinde nanone yari erutse eh na kabazo ko katagoye ati nakinanye na Eric Abidal Gabriel Henze Gael Clichy Harry Maguire ndetse na Angel Di Maria nakinye muri championnat eshatu zikomeye burayi ariko ikombe bya shampiyona nabitwaye muri shampiyona imwe nakinye muri club zigera ku 10 mbere yo kusezera mu myaka 8 nahamagawe gukinira ekipe y'igihugu cyanjye inshuro 15 gusa mu batoza bantuje harimo Laurent Blanc na Didier Deschamps ndinde cyazo kiroroshye nakiranye na Eric Abidal Gabriel Henze Gael Clichy Harry Maguire kandi muri nibura niho ruzingi mu kiragano cy'aba Gabriel Henze na Angel Di Maria nakinye muri champion eshatu zikomeye burayi ariko ibikombe bya champion nabitwaye muri champion imwe nakinye muri club zigera ku 10 imbere yuko nsezera gukina umupira w'amaguru mu myaka 8 nahamagaye gukina ikipe y'igihugu cyanjye inshuro 15 zonyine batoza abantu hoje harimo mu France Laurent Blanc na Didier Deschamps naba ndindi muze kudusubiza muri bwa buryo rero utubwira uti nakinanye na Eric Abidal aha yakinanye na Gabriel Henze aha Gael Clichy Harry Maguire na Angel Di Maria aha champion eshatu nakinyemo uzitwandikira uzitubwire nakinye muri club 10 mbere yuko nsezera uzitwandikire ubundi nurangiza utubwire ikipe y'igihugu yakiniye muri iyo myaka 8 mu batoza unatubwira aho iri na Laurent Blanc na Didier Deschamps nibwo urabusubije neza nudasubiza gutyo uraba ubyishye nibyo ngibyo rero reka tugende tuvangamo rero nandi makuru amwe namwe mbere yuko twinjira mu ma championnat baraza kuba bakina mu mera z'iki cyumweru
tubanze turebe gatoya n'igikorwa cyiza cyakozwe n'abakinyi bahuye mu ikipe ya Heroes cyangwa barerewe mu ikipe ya Heroes bakaba rero ku munsi w'ejo barasangiye Noheli n'abarumuna babo bari muri Heroes aba bakinyura babona abakinyura bakinye mu cicuro cya mbere barimo nka Claude niyo mugabo ukina muri APR FC Mugisha Bonner ukina muri APR Football Club Abubakar Saidi ukina muri APR FC Roger Kanamugire ukina muri Rayon Sport Munyeshaka Gilbert bitaruka ukina muri Musanze Byiringiro Gilbert ukina muri APR FC Shimwe Patrick ukina muri Rayon Sport Nduwayo Valère aragaragara ari ku ifoto ukina muri Musanze Aimable Manzu ukina muri Musanze Cyubahiro Constant ukina muri MVC Clément Twagira Umukiza ukina muri Mukura Kaza Dushimo Olivier ukina muri Bugesera Ntakiruta Imana ukina muri Bugesera hakaza Nyarugabo Moyize ukina mu ikipe ya Stoke Kigali Radukunda Ali ukina mu ikipe ya Bugesera Dusingiza Imana Gilbert ukina muri Stoke Kigali Uwimana Gire wa Stoke Kigali Ngabo Nziza Gire wa PFC Mudacumura Jackson ukina muri MVC na Murenzi Patrick ukina muri Mukura kongera rutazamu wa Police FC Twizera Imana Onesme aba nabana batandukanye cyangwa abakinyi batandukanye mu bibi bitandukanye barezwe n'ino kipe ya Heroes Ako so wagize uti Heroes yose eh erega kubera ko nta urera urezwe ubashe kurera nyine abe bose baraza bagakayura ikibagisigaye nuko bigabanya gusa uko bigabanya aba bakinyi rero baje gukina n'abarumuna babo bari mu ikipe ya Heroes banagenera Imana ubuyobozi bwa Heroes babashimira yuko hari icyo babafashije foto nziza hano urayibona hamwe na president wabo Kanamugire Fideli urumva igikorwa cyo cyambere n'ukino gishuti Heroes yakinye naba ngaba baza kunganya ibitego bitatu kuri bitatu hakurikiye ikorwa rero cy'ubusabane kubagize umuryango mugari wa Heroes niyo mugabo Claude usanzwe ari myugariro w'umuso w'ikipe y'igihugu n'ikipe ya APR FC yavuze ko impamvu batekereje kino gikorwa ari mu rwego rwo gushimira ubuyobozi bwa Heroes bwabafashije kugera aho bagera kuri ubu ndetse banabasaba ko cyaba igikorwa ngaruka mwaka bakajya bahura bagasangira. Geste nziza cyane. Kanamugire rero Fidel. Abatunguwe n'aba basore ku gikorwa bateguye nibo bagiteguye yabashimiye cyane urumva geste ya kimuntu. Mbona yahitanye amafirita atari make. Nago kavuga kavuga. Ibiryo by'iwacu waje ngo haburamo ifiriti. Nago yabura. Icyo bita ifiriti. Abantu barayemera kwiye. Sana turayemera cyane. Amafiriti n'amatungo. Ndabona. No minsi mikuru turaza kuyifungamo nyinshi cyane. Discipline ni mu cyumweru gitaha n'umwaka utaha. Geste nziza cyane. Ya muri football terme ya football ni geste. Ni igikorwa cyane yitabiriwe na Roseline w'amahoro akaba ashinzwe imari n'abakozi mu murenge wa Mayange mu Bugesera ari naho Heroes kuri ubu ngubu ifite irerero ryabo urumva ashimira ubuyobozi bwa Heroes ku ruhare bagira mu iterambere ry'urubyiruko mu murenge wabo wa Mayange ndetse no guteza imbere urubyiruko rw'igihugu urumva Ubuyobozi bwa Heroes bwanatanze inkunga ya mitiweli mu miryango 165 itishoboye yo muri umurenge wa Mayange mu rwego rwo gusangira nabo Noheli n'ubunani bakaba batanze rero inkunga ingana n'ibihumbi 500 kuri uyu murenge wa Mayange ibikorwa nk'ibi ngibi bya football igaruka no muri societe yacu kagira ikimarira abantu ntago bikunda kuba byinshi ariko urana ko ni geste nziza cyane kuri aba bakinyi umva bafite ni reconnaissance yaho bavuye uyu munsi nabagabo nabakinyi bamwe barimo barambara n'umwenda w'ikipe y'igihugu muri rusange ariko kongera guhindukira ugasubiraho wavuyeho baguhaye baro wenda bwa mbere aho wenda bashobora kuba barambaye na jezi bwa mbere ni igikorwa cyiza cyane ubona ko muri no myaka zino centre hari contributions zigize zikoze abangaba baje bakurikira nabonaga ni kuri wa gatatu niba atari kuri wa kabiri vision nabo kino gikorwa baragikoze eh vision yakoze igikorwa abaciye muri vision bose ababashije kuboneka aba ari bo muri za Sido Kigali ba Juma ba Rage nabandi bakina bo bahuye nabana kuri umungu wemo barakina muri vision nabo ni geste nziza cyane ukongerwa hindukira nakaruhuko ni break ugahindukira ugasubiraho wavuye cyo byongerera wa mwana uriyo hari cyo bimubwira nawe ari n'indi message umuhaye nawe nazamuka kagera aho bageze ni byiza kongera kugira cyakabiri no gushimira abagabo nk'aba ngaba bakanamugire yego
nabagabo mu byukuri ko nari muherutse Fidel Fidel nabagabo ubona contribution bagize mu mpira w'amaguru ni contribution ikomeye cyane bagikomeje no kugira bagikomeje kandi ubona ko bakoresha ibyabo koresha ubushobozi bwabo nta yindi sponsor ihambaye bafite nta kintu inyungu ni yese kuri Fidel ukishimo bikomeje ariko nukongera kubona abakinye bagaruka nta kindi kongera kubabona bagaruka kongera gutekerezaho bavuye ntagaruka kugaruka gusa ku myaka yabo hari cyo amategeko akwiriye kubateganya bagomba kumusigira bagomba kuzirikana ko bavuye hariya bagomba kuba icyitegererezo kuri barumuna babo ariko ubu turimo turashima byibura ko bazirikanye kubera iki nabyo it's not granted ku bakinnyi bahane iwacu mu Rwanda it's not granted ubundi imwe mu ntenge dufite mu Rwanda mu ntuza mu isi ya sport yahane iwacu mu Rwanda turi isi y'indashimo kose cyo kintu iyo ni ntakaragaciro imwe dufite turi isi y'indashima oya bravo kabisa ni geste nziza kuri Heroes banambiye ko umwana witwa Eric ukina muri Kiyovu nawe yakinye muri Heroes yuri akuranwa ibumoso nawe yakuriye muri Heroes no batanze abakinyi mu makipe akomeye kuri ubu ngubu so wageze se ngo dufite abagabo nk'icumi mu gihugu barahagije wenda bakuyongera mu kurerera abantu nk'uyu nguyu kimwe n'uyu wa Heroes abagabo nk'aba nk'icumi kongeraho Premier Division abo barahagije ku gihugu cyacu twatera imbere bikomeye ndetse byihuta none se niba Heroes none ahitanga abakinnyi 25 mu cicoro cy'ambere ntuza hariya kwa Kayisire batanga bangaha naboni benshi batwa Dreams Oya bagabo nk'aba nuko atabaho n'ibikorwa byo kurekonesa cyangwa gushimira abantu icyo baba barakoze figura uko imyaka yagisimburana ni bangaye bamuciye mu biganza hariya Rubavu amagana na magana we na magana sabo tuzi ngaho reba abo tuzi batageze kuri 5 kati bita benshi babifatanyaga n'izindi nshingano ari amazina ahita aza nakubwira ni even na ba Reti Mourinho Kalisa ugiye ni nk'abantu 10 ariko wajya kuri bugasanga nibo batunze umupira w'imyaka 20 bashatse kwerekana ko ibikorwa muri football yacu bitagenda niko bagwiza abanzi bambungira inyanza bakora kubera iki impamvu bagwiza abanzi nabyo wayumva ibyo barimo bakora ubundi siyo njyana ya football yacu ufite babusanyije n'injyana ya football yacu kuko injyana ya football yacu n'ukuzabona abayingana mu kicuro cy'ambere utazahavuye iyo niyo njyana Heroes Academy ya Peri Dreams muri no myaka bakontribuye abakinnyi benshi ikintu tutajya dukunze kugaruka kuri credit kuri APR even ni wabaye umwanzi wa benshi Auguste Munyandamutsa those people icyo bazira nuko bashaka kugira ngo bagire kugasongera bashaka kubikora uko bigomba bikorwa uko bigomba gukorwa ahita babanze mu gihe hari benshi bitunze kandi batifuza kana mugire yabaye nk'ukora intambwe imwe byereshatu yisubiriye inyuma nyuma yo kwerekana muri 2018 ko uko ruhago yaciye bo idashobora gutera imbere sawa urabyibuka bagira bishyira hamwe akavuga ati ubu buryo ruhago yaciye bo ntago ishobora gutera imbere abo bakanamugira uri muvuga bahita icyo gihe ahita abona abanzi benshi cyane hari abantu hano bafite inyungu bimwe bigenda neza ibindi ntibigenda neza disikuru y'umuntu witwa Antoine Rutsindura Mabombe ati nyamara mbona buri umwe yajya mu cyo ashoboye umusara akajya mu bye umunyamakuru akajya kuri mikoro umukinnyi akajya mu kibuga hanyuma iyo disikuru ye n'ubituma iteka kugira ngo azongere kugira amahoro n'ubumenyi yaba afite muri foto kugira ngo azongere kugira amahoro n'umutungo ibyo ni ibintu bidakundwa muri iki gihe nk'ibi ngibi zino jeti tuba tuzikeneye oya twebwe reka tuvuge wenda ngo nka BNB FM mu mwezi turashimira abo bagabo bose ku ruhare mugira mu guteza imbere umupira w'amaguru iwacu turabashimira rwose ni geste nziza ariko reba nk'aba bana bose bangana gute uru rubyiruko aba bantu baba baragiriye akamaro indikira imiryango yabo iyo bateye intambwe bagashaka kwerekana bati ibi ngibi ntibigenda neza ntabwo nibikomeza gukorwa gutya icyo tuzageraho David sinzi abantu bamwe na bamwe bava bamanukana intwaro zose zishoboka uwo muntu ahubwo bamwe binabaviramo kuba cinege burundu bakanabivamo hari benshi nyine bavugaga twavugaga muri hano kicukiriyo ya academy yazimye urumva ko ni benshi ni geste nziza bakoze Claude na bagenzi be ba Onesime n'abandi bose ba Bonner abasore ba Valer bose urababona none nagura cyari abagabo sidike wasuye nka Heroes bakakwereka udufoto twabo nk'ubu myaka 5-7 ishize
uko tutwana twanganaga tubona ko ari cyo credit kabisa kuba harimo mufuto nkunda yugiye muri hariya ku cicaro cya peri kicukiro nako kimihurura kimihurura yego ukabona amafoto akakwereka amafoto ya barwatubyaye amafoto ya barutanda amafoto ya ba papi apa no papa na papi abandi bahungu barere ba Bertrand eh nawo ari cyo takwemera kare ubona nonanga nibyo ngibyo rero kuri iyi kipe ya Heroes ni igikorwa cyiza bakoze ku munsi weje ibikorwa nk'ibiri sosiyali urumva ko banafashije abatishobye mu murenge wa Mayange mu karere ka Bugesera kuri ubu ngubu niho bafite icyicaro nge nibaza ku rundi ruhande impamvu n'andi makipe makuru makuru atabikora cyane kera bajyaga babibona babikora ukubona mu bihe nk'ibi bagiye gusangira n'abarwayi abana batishoboye kuki abatleti bacu bino bintu mudakunda kubigaragaramo tuvereraho ngaho reka tujye muri bya bindi by'ibibazo ibyo muri sport yacu nago bibura hari ikibazo ku munsi wejo twamenye amakuru ko amwe mu makipe ngo yarazikazandikisha abakinkwiza kuri 33 amabwiriza aheruka mu gihe cya COVID yari yemeye ko amakipe ashobora kwandikisha abakinnyi kugera kuri 33 amakipe akavuga ko iryo bwiriza ritigeze rihinduka ritigeze rikurwaho yewe ino champion ijya gutangira nta bwirizwa rigeze ritangazwa rivuga ko amakipe ibyo bihe bidasanzwe byarangiye amakipe agomba kwandikisha abakinnyi 30 ntabari uwo bigeze babona ibabwira yuko iryo bwirizwa ryahindutse bo bakomereza kuri rya rindi amakipe amwe namwe akomeza atekereza ko bazakomeza ari abakinnyi 33 ariyo mpamvu liste zatanzwe abenshi bagiye batanga abakinnyi hafi 33 batekereza ko bazongeraho abakinnyi mu gihe cya returu bakaba abakinnyi 33 ejo bundi rero tariki 26 ubwo hatangwaga ingengabihe y'igihe shampiyona izasubukurirwa ibaruwa yandikiwe ama ekipe yo mu cyiciro cya mbere yababwiye ko babibutsa ko kwandikisha abakinnyi batagomba kurenga 30 bababwiye ko bagomba kwandikisha abakinnyi batarinze 30 mu mwaka w'imikino kandi siko mu Rwanda itegeko ko umukinnyi niyo muri fazare wamurekura akagenda ntago wemerewe kumusimbuza ricyari inyobira icyo tegeko so amakipe rero ati ibi bintu ntago byumvikana amabwiriza aheruka agenga amarushanwa y'icyiciro cya mbere mu Rwanda atubwira ko ari abakinnyi 33 yego kuri cya COVID muri sezo batwandikiye ibaruwa itubwira ko tuzandikisha abakinnyi 30 urumva byabaye ngombwa rero ko nyuma yuko tumenye ko ku munsi wejo ku gicamunsi nibwo namenye ko Rayon Sports yandikishyira muri ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ibabwira ko amabwiriza aheruka yabemeraga abakinnyi 33 iyo baruwa rero bandikiwe kwa 23 urumva batabyemera ibaruwa Rayon Sports yabandikiye yandikishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda iravuga iti gusaba kubahiriza amabwiriza nomero 033/2022 ajyanye no kongera umubare w'abakinnyi ku rutonde bwana perezida ubwo ni wa Ferwafa tubandikiye ibaruwa nyuma yo kubona ibaruwa yo kwa 23/2022 umunyamabanga mukuru wa Ferwafa yandikiye abanyamuryango abamenyesha ingengabihe y'imikino yo kwishyura Primus National League 2022 n'igikombe cy'amahoro mu byukuri bwana perezida umutwe w'ibaruwa ubwabo nta kibazo uteje ahubwo nk'ikipe ya Rayon Sports twagize impungenge ku gika cya nyuma cy'iyo baruwa aho umunyamabanga mukuru wa Ferwafa yibukije ko buri kipe yemerewe kwandikisha umubare ntarengwa w'abakinnyi 30 mu mwaka w'imikino nk'uko ngo biteganywa n'ingingo ya 34 y'amategeko agenga amarushanwa ya Ferwafa akaba yarakomeje avuga ko muri icyo gice cya kabiri cyo kwandikisha abakinnyi buri kipe izandikisha abakinnyi bitewe n'imyanya isigaye ku rutonde
isigaye imyanya isigaranye ku bakinnyi 33 yemerewe. Dushingiye kuri iyo baruwa dusanga umunyamabanga mukuru ataributse ko ibiri muri iyi baruwa binyuranye na circular nimero 033 akarongo kaberamye Ferwafa 2022 aho muri iyo circular umunyamabanga mukuru wa Ferwafa yamenyesheje abanyamuryango ko ashingiye ku myanzuro y'inama y'abagize inteko rusange ya Ferwafa yo kuwa gatanu z'ukwa 2022 yemeje ubusabe bwa bamwe mu banyamuryango bwo kongera umubare narengwa w'abakinnyi buri kipe yemerewe kwandikisha bakaba ari 33 hakiyongeraho batatu bakaba 33 bitewe n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 kugeza ubu akaba nta yandi mabwiriza ahindura aya ndetse iki cyemezo tukaba tubona cyaba kibangamiye abanyamuryango kuko twatangiye umwaka w'imikino tugendera kuri aya mabwiriza turasaba ko amabwiriza asanzwe ariho twagenderagaho akubiye muri iyo sakira twahoze tugarukaho ariyo yakomeza kubahirizwa kugeza hasohoka andi ayasimbura tubaye tubashimiye mugire amahoro perezida w'umuryango wa Rayon Sport wa Yezu Jean Fidel niwe wandikiye umuyobozi wa Ferwafa bimenyeshwa umunyamabanga mukuru wa Ferwafa komiseri ushinzwe amarushanwa muri Ferwafa na komiseri ushinzwe amategeko muri Ferwafa umupira wacu natwaye igeregere n'ibijya bitanu bwana bagirisha nibi nacyo bivugaho erega nge buri munsi twirirwa tubona fragments tubona ibisigazwa by'amasasu ariko mu byukuri ntagiye twari twatakoringa isasu nyaryo ntagiye na kimwe twatakoringaga niyo muri 2022 ibijyanye n'imibare y'abakina amarushanwa ari byo bikiraza abantu ishinga byinjira mu biro bya secretary general banyira umupira bakaba bandikira umukozi wishyurwa s'il vous plaît ngo kuki mwatugeneye umubare ungana gutya ku mupira wacu rari rimwe na rimwe mbura commentaire nuko kwimana mbura commentaire tukibire mu mibare ntabwo uzavuga ubushobozi mu kanya turimo turavuga uburyo abarera ari mbarwa abo bahora bigabanya ibyo ndivyo byakabaraje ishinga barimo kugena imibare y'abakina ubuse jari nkubwira iki Francho nkubwira iki tujye ku mibare niyo turimo dutindaho uwatinda ahubwo kubo kucyo uwo mubare uri buze gukina kamarushanwa ari nyine cyane koko ibizini zamanza zo mu isoko izini zimwe zo mu isoko ngo umudara wanjye ngo urumva ugomba gorokera inyanya zawe zinjiyemo zanjye ajari ubu uwabaha 40 bo bazana bameze batanu rwose na 70 katuvuga ko bemeje karane njye bicyo numva icyo numva muri uyu mujyo sibyo ntuza management ya federation management ya federation reka mpera hanga hari ibintu murimo munabazwa bitari ibyanyu rwose ibintu ntagari ibyabo no ikintu gihari ubwo ugiye kuri general structure ibi bintu bare bakwiye kubisubiza bikajya ku murongo waho kabisa premier league yimane kabisa urumva numva bisebetse ngewe koko ubwo ni ikibazo icyo ni kimwe ikindi cyakabiri urabireba nyine ukabona ko FA hari ibintu umudari mu kwiye kuba mu kirimo ibyo ari bikwiye kuba biganirwa na makerebe bitewe n'ikibazo dufite ni iki n'iki ariko nanone urasubira kuri izo kerebe ubwo nk'iyi ngiyi iyo nyirizina yanditse sibyo ukibaza bwo uwayiha abandi veni kuko nge ndimo ndibaza 33 kibujuje katuvuge ko buzuye nabahe tubasome irashaka kuri iyo myanya tubwate kuba Rayon Sport irimo yesisti ishaka imyanya 33 ikosa rya mbere ryo ryarabaye ubwo ni ukuvuga ngo umubare wa mbere kugeza ku munsi wa 15 wa shampiyona harimo ingwiza murongo n'impfabusa nyinshi ariko nta wazi 33 bafite nta wazi bahati nawe 33 reka tujye mu mibare
imikino myinshi Rayon Sports yabisigaje gukina muri iyi sezo kugera mu kwezi kwa munani n'imikino 22 ubwo mbaze 15 ya shampiyona nibakomeza no mu gikombe cy'amahoro ikabindi bikirindwe bashakira abakinyi 30 byo bwabyo c'est pas technique ndabikubwira nk'umutoso oya urumva ikintu gihari kimwe uko bivuga uti tubonye babonye ko harimo ingwiza murongo nyinshi ubwo inyinshi ziraza gusezererwa bari hinze nyine bari ibehe cyane oya nini niyo nicyo bivuze n'uboye buretse gato ubu hari uwa kugaransa ko batari bwongere kwibeshya ko bamaze imyaka bibeshya ntawe ninde so nyina bigugarantisa so urumva rero ubu nta wundi muti bafite uretse guca mu mabaru wa ariko nyamara harahubanya dutatu mu mpera zo y'umwaka ibi bintu bitega mu mpera zo y'umwaka nyakuba sekretere watubare ukava mu by'imibare ukaba duhera senkane anyway ku ruhande rumwe turagaruka kuri iki ariko kukine nanone mu rwego rw'amategeko aho wenda nuko hari n'igihe unarebe ukicuza ukavuga utari ko subundi nabo wenda 24 wari ufite bubundi nabahe cyangwa bakoze iki ariko nanone ku rundi ruhande kuri Ferwafa niba nanone amategeko amabwiriza ari kuri yavugaga champion ikaba yaratangiye nta yandi mabwiriza utanze niyihe mpamvu wenda nyuma hagati muri champion wavuga uti ndabihinduye musubiye urakoze cyane Jarik ngewe mbona rero umujyo kuri abo bashyiraho amategeko ya competition niho havukira ikibazo ubona byibura bavuga gutoke umubare twemera n'uyu nguyu ariko igihe waba ushyizemo abo wirereye basanzwe bakina wizamuriye muri system yawe umubare wakwaguka gutya icyo nibyo biri technique nibyo bifasha umupira nabo ngabo tuvuga ngo bateye imbere barakubwira bati umubare wawe igihe muri squad yawe igihe wavanzemo n'abene gihugu n'abanyamahanga ni 25 ariko ufite rumu yabandi ibyo bintu biranditse oya biranembye wari uzanya abakinyi bakiri bato bakina case hari yari ya covid ariko ibyo kuvuga ngo abatoya ibivuga ngo abanyamahanga byo biranditse birahari nabo ibyo birahari ngo wabutavuga ko bidahari ibyo birahari ikibazo nyamukuru cyari ukuvuga ngo birashoboka ko ikipe yarwaza tuyongeremo batatu byibuze batarwaza bazamu ba defanseri bane usange bose baragiye ariko still na mbere yuko bajya kongera waho kamaze nirengagiza uwa batatu federasiyo yashyizeho niyo wasubira inyuma katuzane n'imbere ya covid tutanateganya kiba twahoraga twibaza ikibazo kimwe ukina imikino 30 muri iyi shampiyona isiba rimwe mu kwezi cyangwa igasibamo nka nk'ukwezi 30 ni ngombwa. Ibi rero twibaza twumva na Rayon Sports ivuga yuko itumva impamvu twe nk'abanyamakuru turabatara makuru tukanayatangaza byari ngombwa ko dukubitira no muri federasiyo kugira ngo batubwire ese ibyo uyu munyamuryango wabo abaza bifite ireme cyangwa nta reme rifite hamwe na Airtel saa sita zibura amasegonda turaza twumva umunyamanga mukuru wa Ferwafa icyo avuga kuri ibaruwa ya Rayon Sports.
tugarutse nyuma yo kwamamariza abafatanyabikorwa bacu dushimira cyane tuba turi kumwe barimo University of Tourism and Business Studies UTB bakaba rero bakorera ahangaha kuri Sonatube UTB bakubwira ko kuri ubu ngubu barimo barakira banandika abanyeshuri bazatangira mu kwezi kwa mbere ku mwaka wa 2023 nawe rero niba ushaka kujya kwiga bafite amashami atandukanye y'ukwiga iby'ubukerarugendo no gukora mahoteli harimo kandi n'ama short courses bigisha ariko yakugirira n'akamaro cyane harimo nka nk'iyo batanga kufatanya na Yata yo gukora ku bibuga by'indege ndetse no gukora mu ndege amezi atandatu yonyine ukabona certificate kwemerera cyangwa se diploma ko wakora hirya no hino ku isi kuko itangwa n'iki kigo cya Yata ku bufatanye na UTB mu Rwanda akaba ari ho nyine ushobora kuba wabyiga bagane rero University of Tourism and Business Studies UTB ahangaha kicukiro kuri Sonatube niho bafite icicaro gikuru ubwo tano bifurize kuzagira umwaka mushya muhire aba UTB bose turi kumwe n'uruganda Jiridia Paper Co Limited rukora Pampex ya Baby Steps bishimira intambwe bati mu myaka 3 bakorera mu Rwanda babahaye ubunane mu minsi ishize bagabanyaho ibihumbi 2 ndetse n'igihumbi kubare bamaze igihe gito batangiye gukorana nabo nabifuzaga gutangira gukorana nabo bakubwira ko rero umucuruzi wese aherereye wifuza kunguka atagakwiye kubura Baby Steps mu iduka rye kuko ni Pampers ababyeyi bakunda kuko nizibabura mayasha y'abana babo ni Pampers rero nziza cyane amagara 0784073271 cyangwa bandikire ku mbuga nkoranyambaga zose bakaba bitwa Baby Steps abana bona abafatanyabikorwa bacu Gorilla Games ibintu n'uburyohe na Gorilla Games bikomeje no kuba uburyohe ukanda kanyenyeri 8788 akadirishya ugakurikiza amabwiriza cyangwa se y@gorillagames.com ukahita wiyandikisha igihe ugize ikibazo urimo kwiyandikisha kuri Gorilla Games 0788383309 ni nimero wabandikiraho bakaba bagufasha bahaba ibikubo byiza kuruta ahandi kuzindi kampani za betting hano mu Rwanda niyo mpamvu rero nawe ngukangurira kuba wakuba ubettinga cyangwa se wakina uciye kuri Gorilla Games. Gorilla Games iyo tuyivuze ubu tuhita dukurikizaho n'abitwa Sure Deal Watch Sport Concert bakaba rero abangaba bagutoranyiriza ibikubo byiza banabona yuko bishobora kuza kuba byashoboka ubundi ugatangira nawe ugakina cyangwa se ukabettinga atari kujya kuvuga ngo reka nje gushakisha imikino iribuze kuza kuba kuri uyu munsi iragenda gute ukanza akanyenyeri 7 6 4 icyo gihe ureba ibikubo batanze ugahita utangira ukabettinga nko ku munsi wejo abagiye kubettinga baciye kuri abangaba ejo ibyo bari babahaye byose byaratsinze byagenze neza umva rero yuko haba hari amahirwe ko nawe niba uhisemo gukorana nabo ushobora kuba warya neza kandi cyangwa se utagiye kujya guta umutwe ushakisha nkaha ngaha nibikuba batanze bakagenda basharinga bereka abantu uko iyo mikino babahaye iba yagenze nka Panathinaikos yagomba gura niyitwa Ofikrit barayitsinze byagenze neza Auxerre na Monaco bari bavuze ko Monaco iri butsinde Monaco yaratsinze bari batanze Free Manchester na Leeds Man City yaratsinze murabizi Paris Saint-Germain nubwo yatsinze ku munota wa nyuma ariko yaratsinze bagende rero bagutoranyiriza tips babona yuko zishobora kuba zagenda neza umunsi ibi nibyo ejo bundi hari nibyo ku munsi wejo bari batanze bati Silver Sport na Galatasaray ibitego bibi biraza kuboneka muri uyu mukino ni Senarense nta bitego bine biboneka muri uwo mukino niko byagenze Wigan na Sunderland bati harabonekamo ibitego bibiri niko byagenze Forest Green ndetse n'ingitwa Burton naho haranekamo ibitego bibiri urabona yuko ariko byagenze bati Atletico Madrid yatsinda Elche yayitsinze mu mukino urimo n'amakarita menshi y'imituku habonetse magira kuri 3 niko byagenze izi rero ni Sure Deal wabaguhaye ubwo nayo ugukanda kanyenyeri ahubwo kare yakantu gashimangire hari umuntu wabimbwiye nange bincangamo niba nta gasobanukiwe uretse ko ntakuye no kubivuga ko nta gasobanukiwe ka kandi gafasha abantu ku bettinga naga kaka ya company ni yingi turi kuvuga niyongera tanga yongera twerekeye umuntu yarambwiye ati abo bantu bari serie ni bari serie
Naba bashuwa deal urabona ko aha twerekanaga resultats z'ibyo batanze ku munsi weje akanyenyeri byose byemeye byose byaciyemo 7/6 akanyenyeri 1/2 kanakadirishye wishyura 200 abantu bari serie wishyura 200 yo n'icyizere ugatega n'icyizere aba rero bakaba ari iWatch Sport Concert abo bantu nta kibazo ubwo bavuga rumwe na gorilla korana na rumwe na gorilla boni company zose ariko twebwe hano dubwira abantu ko babettinga kuri Gorilla Games kuko ino mikino yose baba batanze nubundi Gorilla Games ibana yishyizeho nayo kandi ifite nibikobo byiza kuruta iby'ahandi okay urumva aye ni business cyane ubwira ati West Ham Brentford turabona bimeze gutya bakakubwira wowe kandi akanyenyeri Liverpool Leicester Liverpool irahabwa amahirwe wowe kagenda ari bakana akanyenyeri 7/6 akanyenyeri 125 bavuze iki kuri Premier League usanga twebwe dufite telefone turimo dushakisha ngo nihe uyu munsi yakubiye neza urumva ugasanga rero birangiye muri weekend hari umuntu uri buhagwe ubona ko zegeranye uvuga ko tuzapima hari umuntu mbamenyeje ko umwaka utaha muri bupime tariki ya 2 ubu ndabona babitubwira ko Benfica iratsinda Braga hanze kare akanyenyeri ndareba ndabona hari na double chance ku ikipe ya Cambridge United irahura na Derby nibyo ndi kubona aho uhita ubagirira ikizere kuko ntaguzizi abo babicaye bakareba kandi byinshi bagerageza gutanga niko biza kuza kurangira ubwo rero nawe wajye ukajya ubettinga ukabettinga n'icyizere abo nabo turi kumwe rero na Naragurari Confiance Trading Limited Castari yabirezimye neza bati niba ushaka k'inzu yawe isa neza burya rukubaka inzu ariko ari no kwikorera finissage urumva inzu yawe ikabisa neza aba bantu bakushakira ikintu kitwa makaro bafite makaro yubaka muri saro shyira muri saro harabishyira muri dushe harayo ushobora gukoresha mu gikoni nkwibwire rero bano bantu wenda urumva ko urwo rurimi rwakumvuga nabubatse uretse ko nawe bitakubuza kubimenya igihe nikigera kugira ngo iryo zina rizakugaruke mu mutwe ariko umva ntabwo mbizi sindi umuhanga mu bubaka ariko hanza haraho bikabije jari haraho bikabije neza niba bino bintari uko ari ukutari ukumenya materiel nyazo oya niyo reality ntagara ukwamamaza ukabona inzu n'inshya neza ari nk'abavandimwe nziba baragize amahirwe bakubaka amazu wagera mu muri dushu ukayireba ikaro ryayo n'ibyo kizugu zibikaro byiruga byomoka njye ni Benjamin buri tugomba kumufata kandi noneho tukamujyana biri serious muri aya mazu ubona hano hanze babakodesha Kine Benjamin aya makara yaguraye. Hoye nkiri karo. Ero ikaro muri dushe sibyo ukandagira ukabona rejenga amazi azamukiramo. Iryo ngi ryo pirata. Iryo ari bintu yazi zirahari. Kano ibaze cyangwa ya makara bika amazi. Rejenga ryo muri dushe. Kimwe. Kana ari ahantu hahora amazi. Hey. Ibyo barahari. Kuko hari amadushe hano bakubwira ngo utinjiranyemo na umoja. Agatwa gakubita hasi. Kandi nyamara umanze dushi gifite amakaro yabugenewe ikirenge kitangiye kuko hano ikiza cyo muri Naragurari Trading barakwereka bati amakaro ushaka nayo gushyiraho bakayagutandukanyiriza kumva nko muri dushi ahura amazi pano bansimbizi kubera ko bayafite yabugenewe yo mu bwogero gusanga bamwe simbizi wena no kutaba informe kuko hari uburyo bubiri hari ugira amafaranga no gushaka kubaka ariko manza hanze aha wenda hari inshuti zacu z'aba injiniyeri nabo batabwiza abakiriya babo kuri oya harimo abagavura abakiriya babo birashoboka nyaboneka umuntu yagondagonze akabona inzu ashaka kwiye ntabwo ari buri muntu uzashobora kubaka ute intambwe kubaka mwubakira inzu nziza cyangwa se niba nawe utari update bino bintu biterwa n'iki uze muri nziza trading hano muri nziza training bakwigisha bagwe n'izo software zinajyana n'uko abantu bari kubaka muri kino gihe wo bwe engineer nziza nese nziza nitanga izo training nizifite izo software regano twebwe hano nako ruko kwamamaza nuko ugira inama abantu umuntu wankubiza ikibazo wenda ubwo azuka yubaka ihengamye tuzamwe numwe engineer hari aba engineer bakoresha ama software
badawuna loadinga kuri internet ugasanga nge mfite ikibazo cy'amatsiko nange nakibajijweho n'umuvandimwe bamwe babiburayi harangwe David ukomo na iwacu yo twubaka bashoboye kubaka hati komo nabakunda kubaka ibisenge bisongoye biriya nibiki ndahagane simbizi wabona ari style bumanye se ndubaka inzu ngo wenda munirare ngo ndabizi azagumbwira ati bo ntago nzi impamvu wenda tuzabibaze nibo babyubaka cyangwa babyubakisha hatari ko biriya bisenge buriya bikunda gukoreshwa iburayi ku rwego rwo kurinda neje igweho itimanuka inyerere kuko nayo yaremereka kigushamira mutse ihamye hejuru bon navuga ni rero kubera ko tudafite neje twe nge filozofi yanjye cyangwa imitekerereze yanjye mbwira yuko ari bisenge byirukamo imbeba gusa urumva zikiri gitero noze ko bazihaye indaro ariko ari warona kweretse uriya musore eh urimo ukora utuntu tw'udupura tumeze neza abahungu rero b'abenjeniyeri bubu ngubu bazi no gukanda ku mashini eh nabo urabizi ni generasiyo zitandukanye b'abenjeniyeri bubu uriya yarambwinga byize mu Bushinwa arakureba akakubwira ati umva arareba akavuga ati iyi nzu yawe iraza ni bondo Ayaya. Abo ba engineers rero nziza barabahugura. Eh. Ni nziza training academy. Oya ari amazi y'ibisenge imeze gute cyangwa n'ibitagitwe ayagitwe. Habari mama pusi n'imbebe. Urabona uragenda ugafata plan ibereye ababyeyi yariyo bayabamo. Pura ibereye Paris cyangwa Roma ukayizana inyarugenge. Ziriya nzu zari zikwiye kubarizwa ahantu. Ni nziza rero ibyo barabikwigisha. Urumva hari ibyapa bivuga ngo mu ntara nziza training academy. Hari icyapa kivuga kiti mu ntara ya. Bantu biga bo conservateri b'abasaza usanga badashaka kubihindura. Ariko iterambere aho rigeze. Uze kumfasha usubize cya kibazo. Mu kanya turabigarukaho aba ba nziza training academy izi software barazifite mu Rwanda nibo bahagarariye zino company zose. Zitanga no ma software mu bwubatsi abubatsi ndabizi ko nk'aba bahita babibona nk'ubu rwose jo Bentley singe nabimenya ndibuka bwo bwoko bw'imodoka Bentley ni software ikoreshwa mu bwubatsi I plan Swift yonje nyibona uje uyibona na za Microsoft zirahari izo software za ibintu bizwi naho Proto software ibyabubatsi nibyabo abo bahita babimenya hari abusanga bakoresha zino software azidownloadinga zikaba expired cyangwa nizikore neza aba rero uragenda bakaguha niba ari CD niba bayigushyirira kuri flash simbizi ukagenda ukayinstala mu mashini yawe waba utazi kuyikoresha bakanayikwigisha abantu batazi nk'ubwubatsi ibi barabibona nka emoji na ma application asanzwe muri telefone. Baye uno twe emoji twa twa kwa abantu tekino zacu nziza za common 19 series udashobora gusanga mu software yangiye nayikoresha siki. Eh? Nayikoresha. Aranga bijyana uto twamamaza twa tugira inama abantu. Eh? Bakoresha ibintu uko bikwiriye niba uri umwubatsi ubakisha makaro waguze muri Laguruari Confiance Trading Limited. Niba kandi amakoro hasanze agezweho utari wamenye kuyakoresha genda muri za training babanze bagutraining ubundi umenye kuraza kuyakoresha injiniyeri wawe niba ari byo ushidikanya atari marumva neza muri nziza bamufashe eh sho gusanga rero na telefone ukeneye no gutanga impano muri tekino impano ziracyatanga injiniyeri yana bambwiye ati ibyo bintu muvuga ni sawa cyane rwose nyeretse nje mu rurimi rwe nyine nzi yashushanyije eh ndabona asobanura David ati Bentley system incorporated ngo ni company ya logicieli itanga ibisubizo kuri design mu bwubatsi mu gucunga no gutunganya ibikorwa remezo. Eh iyo wibazaga Bentley Systems. Engineer Joe. Ati nizo dukuraho plan twa twari igihe plan nkizi. Iyi ni plan ngo yarutse ko rurimi rwe. Iri plan yubatse aya niyo amazu tubona abakristiyani bagura amamiliyari iyi ni inyubako hari igisenge ubona kandi ubwo fakture ya zimwe z'ibisenge zitwara nivu kiriya gisenge gitwara irindi nivu oya ushobora gusanga amafaranga ntatandukanira irinini atansiyo amafaranga itandukanira riba ririmo ibintu bibe kenshi birahenda cyane ibiki ibintu bibi bihenda kubi kano kazi yakamyoye neza jo birahenda kandi bahendwa no kutamenya disi jeneri kabisa
tumusoze tunakwifuriza umwaka mushya muhire rero ubwo ku bandi b'injeniyeri namwe mugende mujye kwiga mubashe kumenya gukoresha zino software zigezweho munubakisha ariko ibikoresho nk'aba bazwi bazana ibikoresho bifatika umuntu yabashije kubona amafaranga yo kubaka inzu nako nabatagize imbere yuko twumva rero gato umunyamahanga mukuru wa Ferwafa kucyo bavuga CD hari uwo bashije gusubiza neza muri aba ngaba tuzi tubirebeho cyangwa reka twumve kugira ngo dusoze iriya nkuru tunayiveho umuntu tuzi turebe niba hari wasubije neza Lyon Sport andiki Ferwafa yibwira ko amabwiriza aheruka abemera abakinnyi 33 kuki babandikiye mu ibaruwa yo mu cyumweru gishize babwira ko bazandikisha abakinnyi 33 gusa mu gitondo byabaye ngombwa ko Bonner akubitira muri Ferwafa abaza umuvugizi ishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda bwana Henry Muhire ku murongo wa telefone icyo avuga kuri no baro reka twumve rero katibu mukuru wa FA ya Rwanda Muhire Henry rakoze cyane ngira ngo arubuze neza ko ari mu mwaka ushize ntano buryo yari itegeko ri ari duhimbye cyangwa se twari dutekereje byacu byihariye nk'aba Ferwafa byaturukaga nanone ku mabwiriza yaba ya CAF ndetse na FIFA yaragendanye nuko icyo gihe isi yose yari yugarijwe n'icyorezo cya COVID yari yamaze kugenda rero hagaragara ibigendanye no gutera amaga ku makipe atandukanye bitewe no kutuzuza umubare w'abakinnyi basabwa kuri FED match cyangwa se bemere kugira ngo umukino waba byaterwaga n'ubwandu bwagendaga butungurana haza kuba rero kongeza umubare w'abakinnyi bashobora kwifashishwa kugira ngo wenda niba haramutse abonetse n'ubwandu ariko hagire nanone ababasha kuboneka kugira ngo abone abashe umukino ubashe kuba kimwe muri esheke y'umupira w'amaguru cyangwa rushanwa no kuba habaho gutera amaga cyangwa forfe nko kubabyita mbere yuko rero shampiyona y'umwaka itangira ngira ngo habayeho abanyamuryango barabyibuka bari mu cyiciro cya mbere ko habaye inama ndetse yari nayobowe na vice president wa federation bwana Marcel Habyarimana arimo kandi ajire wari umunyamategeko cyangwa se na ubungubu ushinzwe na competition nyuma dukoresha igihe abaperezida n'abatoza babo bari mu cyiciro cya mbere icyaganiriwe hanini cyane icyo gihe nk'uko bigaragara mu myanzuro cyari kigendanye no ku bantu matariki twifuzaga ko yigira imbere icyo gihe byaterwaga n'uko ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi twashakaga ko tujye gukinira imikino guhatanira imikino yo kujya mu mikino ya nyuma y'igikombe cya CHAN imikino ya Afurika abakinnyi bakina imbere mu bihugu byabo bakomokamo ibyo rero twabitirwaga n'uko karandiri ya CAF yari yahindutse murabyibuka ko twegerezaga nanone imyiteguro y'igikombe cy'isi gihindutse rero natwe duhitamo kugeza shampiyona imbere kugira ngo habashe kuba iyo mikino ikipe y'igihugu itazajya gukinisha abakinnyi baguye mu biruhuko bifuzaga ko babakinnyi byibuze ijoro rimwe cyangwa ebyiri muri shampiyona ibyo rero niko byagenze babyanziranyaho ariko ikigendanye n'umubare w'abakinnyi ndetse ahanini mu byo twakomeje gucunga nta kintu byigeze bigarukaho cyane ubwo rero natwe mu bushishozi busanzwe tugaruka ku mubare wari usanzwe umubare w'abakinnyi 30 kugira ngo bihinduke ni ibintu bishobora kubona none byasaba ko byagomba kuba byarakozwe mbere y'uko champion itangira bikanyura muri komisiyo ishinzwe amarushanwa bikamenyesha abanyamuryango ko wenda kuri iyi nshuro ari cyo twahinduye cy'uko mbere y'uko irushanwa ritangira yaba mu cyiciro cya mbere mu bagore no mu bagabo yaba mu cya kabiri ku mpande zombi hose tubanza gukorana inama abanyiri gukinira iryo rushanwa abanyiri kuryitabira kugira ngo tugire imigabane n'imigambi twinjiranamo twemeranye kuri karandiriye twemeranye uburyo bwatombora aho bikenewe aho bari kiri muri ibyo byiciro byo hasi n'ibindi nk'amasaha ibibuga n'amategeko bizakurikizwa kugeza rero navuga ko nta gihindutse abakinnyi bazakomeza kuba ari 30 muri uyu mwaka wa 2022-2023 bwana SG hari abavuga ati umwaka ushize amategeko twasimbuzaga abakinnyi bagera kuri 5 uyu mwaka n'ubundi twakomeje gusimbuza 5 kuki tutahabwa amahirwe yuko twakongeramo abakinnyi ka 33 kuki bo bagumye hari 5 iryo tegeko nirihinduke uyu munsi mwagize abakinnyi 30 ngira ngo amategeko akwiye kubata abantu basobanukirwa uburyo atandukanye cyangwa amabwiriza y'irushanwa kongera umubare w'abakinnyi biyongera kuri list ku FED match ubwabyo cyangwa se bahabwa ibyangombwa abona abakinnyi ikipe ifite igiye kubitonza izakoresha mu irushanwa ubwo ni uburyo ubwabwo bwihariye hanyuma gusimbuza n'amabwiriza agenga irushanwa nanone nayo afite uko yihariye ku ruhande mamye rero ko ibi bintu bibiri batakakwiye kuba abantu babitiranya ikindi ni uko nanone ngira ngo ntabwo twagakwiye kureba ngo ni iyihe mpamvu yateye uko kwiyongera kw'abakinnyi 3
niba bigendanye nuko babaye 33 kubera icyo cyorezo cya COVID n'ubukana cyari gifite uyu munsi ntabwo twe turi mu bemeza cyangwa bahakana ko kitakigihari ariko twe tugiye n'ubukana bwacu n'ibindi nzego zibikurikirana ngirango ni nk'uko nanone hari uburyo irushanwa riba rikaba rishobora kugira amabwiriza arigendanye n'ibihe turimo mujye mubibona iyo turi mu gihe cy'amarushanwa ashobora kubera ahantu hari mu bihugu bishyushye bagateganya iminota y'uko hari abakinnyi bashobora kunywa amazi usanga umupira w'amaguru ngira ngo ntatamo ribamo nk'uko bisanzwe bigenda mu mikino y'amaboko basket volleyball n'iyindi ariko iyo habaye ibyo bihe bidasanzwe bishobora gutuma hari ubushyuhe abantu bakabaha umwanya wo kubanywa amazi ntabwo nanone uzavuga ngo turi mu irushanwa turi mu gihugu noneho gifite kirimo imeze neza uzabwira n'abantu ngo nibahagarare banywa amazi mu gihe habwa imvura namenya ko rero rimwe na rimwe amabwiriza nanone arahinduka agendanye n'ibihe agendanye n'imiterere y'irushanwa kuri ubu mu buryo bw'imene abakinnyi bazaba ari 33 bwa neseji hari abanyamuryango baba barasabye ko nibura baba 33 mwamwarakiriye yaba usabe kugenda buzanya ngo twagiye tunabamenyesha babusabye tukabibabwira yuko bakwiye kuba bibukiye inama kugira ngo benshi bari banayitabire cyangwa se bose uyu si nawo mwanya mwiza wo kugira ngo duhindure amabwiriza y'amarushanwa kuko ngira ngo iryo tangazo kugira ngo rijye gusohoka turi bahe twarabibutsaga ndetse kandi ngira ngo uburyo yibutse umuntu wibutse icyo mwavuganye bitandukanye no kumenyesha natwe rero ntidushobora guhindura amabwiriza ngo tumenyeshe abantu amabwiriza ageze hagati abamarushanwa ageze hagati impamvu twabayeho nko kubibutsa tubibutsa kandi ibyo twaganiriye twemeranyijeho bikwiye kuba tunabikurikiza kugira ngo bidufashe mu rwego rwo gutegura neza amarushanwa yacu no kuyasoza cyane cyane ko bageze mu cyiciro cya kabiri cy'imikino yo kwishyura. Katibu mkuu wa FA ya Rwanda Henry Muhire arakoze cyane rero urumva uko bisobanura ati amabwiriza icyo gihe yarahari agendana na COVID twari twongiye umubare twirinda ko cyangwa twanga ko amakipe amwe namwe yajya bura uko akinisha abakinnyi kubera ko hagize abagira ubwandu ari benshi atariko nubwo COVID itararangira ntago tukiri muri ibyo bihe bidasanzwe nkuko byari bimeze icyo gihe ati rero niyo mpamvu nta mpamvu yuko twakomeza kwandikisha abakinnyi 30 ati rero abakinnyi bagomba gukomeza ari 30 nibyo ngibyo rero avuga ko banakoze inama sinzi rero ubwo uyu munyamuryango wabo Lyon Sport wenda yabahera avuga ati kuki tutabonye circulaire yindi ihindura ibihindura ikintu kirimo numva nuko bashobora kuba barabivuganye wenda sinzi na ino siyo mukoze inama nta nyandiko mvuga ibaho of course nanyi cyo nyobaga ku kuma note nabo banyamuryango bakagira ukaba wana bimwibutsa kuri icyo gihe wenda FA yaza kumusubiza kumusubiza kuko iyo rwa nubwo twayibonye ivuye kwa Lyon Sport urumva ntiyari igenewe twe yari igenewe bariya nuko nyine ari bimwuvuga utari barwa twabonye turabyibaza mugerageje kuyishakira igisubizo ariko buri ya Lyon Sport izasubizwa tumenye igisubijwe iraza gutanga ibisubizo kuko birashobora no kuba hari na correspondance ziba hagati y'abanyamuryango kandi ntago turi bose no ntago izo correspondance tuzibona nayo mabwiriza niyo baruwa yandikiwe amakipe mu cyiciro cya mbere twe nayo twabonye cyo twabonye karandiriye igiye imikino izagarukira ubwo ibyo bazabiganiraho entre e ariko ku rundi ruhande bwo biragaruka no kuri kimwe jado yavugaga FN irebe ko niri kuri aya marushanwa ari gi usanga ibinayiteje ibibazo bitari ngombwa rwose bizanye akantu ka yigeregere abantu bavuganye nabi cyangwa se umwe bigize gutya aba ngaba nk'iki kibazo bafite muri Lyon Sport no kwitwara nabi kwabo muri Fazare and by the way kinyi benshi baguze batari beza nicyo kintu ruzingi Lyon Sport ikintu uhitubona hano kiba kigiye kwiyongera Lyon Sport yatanze liste y'abakinnyi 29 banzu rebe championnat itangira kiba kigiye kwiyongera umuntu wese ukorera mu cyo bita ngo ni budget line runaka abavuga ati rero nkurikije ubushobozi bwacu umwaka ku wundi twe nka Lyon Sport twe APR twe Kiyovu ubushobozi bwacu dushatse kuburenzano bwa payroll tuba tubyishye umuntu ari imenya nk'imibereho yawe mu rugo yawe runaka ya runaka sibyo kano kanya utuvugira aha kugira ngo umuntu ajye kwandika iriya baruwa nuka ari desperate yabonye yuko muri babandi yashatse ntago bamuhaye umusaruro ashaka icyo ni ikibazo cya mbere kimureba kuko ni inshingano ze zo kumenya binjiriwe niba bafite ubushobozi so arashaka extra 3
bisobanuye iki rero ntago bari muri budget ndetse na budget line bivuze ko n'izindi dependances ziba zigiye kwiyongera urumva so birashoboka ko twavuga iby'amabwiriza iki byose utu tuntu twose duto dutariko igisubizo nyamukuru uretse ko nkuko wabihereye ukasari haraho federasi ikeneye kugenga bino bintu bishyire ku murongo abantu batangire bimenye biyobore ibe bizi mu bindi ariko igisubizo nyamukuru gikeneye kuva muri zo club zigeze zigira tension cyane mu kumenya uyu muntu arankwiye uyu muntu arajyana na projet mfite ariko impamvu ubona ibyo bintu badashaka kubikora CDK nimwe nuko nta projet bagira nayo nabyo kuri ibyo rimuvuga bayingana FA ibifite mu ruhare nayo ifite uruhare rwayo cyane ibifite mu ruhare nka nyiri competition ntago ikibazo jarike turimo turira uyu munsi umupira w'amaguru mu Rwanda ari wowe FA ireberera twirengagije buri club ntago ari ikibazo cy'umubare ahubwo dutangiye kubona abanyamuryango batubwira ngo twujuje umubare ariko waduho kaziyo akakanya hanta na kimwe cy'akabiri cyasigara twujuje ngwiza mu rwanda no kuvanga icyo gihe FA nta protection wakoze nta namabwiriza nta namategeko nyayo y'amarushanwa yawe atuma winjira muri iryo rushanwa ryawe abari umuntu uri kuri standard runaka udahombye abanyamuryango bawe tino neza pa protéger babishyizeho ahubwo vuga uti birahagije tina pa protéger abanyamuryango bawe urabize bya bindi bajya kwemera batanu ikindi wenda kirimo hano kindi gito kuko ndabona ababinsista bavuga bati iby'umunyamabanga mukuru wa federasiyo yavuga siko bimeze twizere ko habaye inyandiko mvugo yirira nama umunyamabanga mukuru atubwira bitabaye ibyo cyaba ari ikibazo ariko niho tugaruka none tukavuga tuti nyabuneka nimurebe uburyo ntabwo umuntu araza kwirukanka mu development ntabwo araza kwirukanka mu kureberera ikipe y'igihugu niwo yishinzwe ku rugero runini ntabwo uraza kwirukanka mu gushaka abaterankunga n'abafatanyabikorwa ngo ubone n'umwanya wo kwirukanka muri utwo amabwiriza ya FA ushobora gusanga nk'ubwo byabaye ugasanga kabarenzeho amabwiriza ya FA muri ligue cyangwa se yungura kuko FA birebera hanini bivize equipe nationale FA ni ikintu kinini cyane FA ntabwo rutse utuntu tw'udetail FA ibihangakishwe no kuvuga ngo umukinnyi uzava muri iyi ligue akaza muri equipe nationale azaba afitiye karite abakinnyi bava muri development babona umwanya gute muri iyi ligue ibyo ni byo bihangayikishije ntabwo ari imibare ngo ni batanu bavuye hanze ngo muri rusange bagomba kuba mirongo itatu ibyo ni by'amaclub muri association yabo muri ligue yabo biyumvikanira nibifuza ko biba mirongo itatu nabangaye ntacyo wowe baramutse bavuze ati ni mirongo itanu FA kikureba no kuvuga ati nta kibazo ariko muri abo mirongo itanu kimwe cya gatatu kirababo mwirereye n'urugero igihe ubishoboye ubishoboye akagwama aho ngaho utabishoboye bikaba biramunaniye cyangwa se araba umwe mu bakinnyi byibuze bamaze imyaka irenga itanu ari mu gihugu urakoze umunyamahanga muri buze kuzana ntacyo nashaka aba ari igihugu kiri munsi y'u Rwanda rwose ariko byibura araba rukeneye equipe nationale icyo ni kimwe niba se adakenera equipe nationale ibyo nibyo ngaho byibura butwereka ko yakinaga muri iyo liga avuyemo byibura ku rugero rwa mirongo itanu ku ijana byibura hari mu byo bagiye bakora ruka ko bashyizeho nk'itegeko kuri ubu cyangwa ibwiriza rivuga ko sinzi niba itegeko cyangwa ari ibwiriza utasinya ubu muri shampiyona yacurengeje imyaka mirongo itatu udakinira ikipe y'igihugu naho David ni batanu bavuye hanze ni mirongo itatu ibyo byo ubwabyo byose ugira ngo bikemuye ikibazo ni ireme uribungabunze ute mu gushyiraho uwo mubare harimo kandi ariko nanone kandi ushyizeho ugiye kubungabunga ireme David hakazanamo n'amategeko ya leta ya za work permit bubugabo bakwigabanya niyo wababwira uti imibare irafunguye hari indi bwiriza sinzi wenda icyo namwe mwarivugaho mu gihe ikipe itransferi umukinnyi cyangwa se murekuye kuki ikipe itemerewe kumusimbuza umutransferi gute dizo umukinnyi wenda amezi atanu umukinnyi wawe baramushimye nko mu kwezi kwa mbere araguzwe kuki amakipe atemerewe kubasimbuza none se biba bikiri muri window muri window gute yigura n'igurisha window ndakubwira tubare ikipe ifite wenda abakinnyi mirongo itatu bitwaye neza wenda bamwe muri bo hari amakipe runaka bashimye barabagurishije ntabwo bemerewe kubasimbuza ariko ngewe ntabwo ariko mbyumva babagurishije ryareze ubundi kugurisha ntibigire igihe tubare nk'ino amerika tu mu kwezi kwa mbere ugurishije abakinnyi uramutransfer yagiye mu yindi kipe
kuki iyo kipe idashobora kwemererwa gusimbuza umukinnyi transfer ariko ntekereza ko muri system yavuyemo atakiri umukinnyi aho iyo mutanze kuri ya liste yari waramutanze mbere ntago wamusimbuza nyine banzu nyumve neza ni ukuvuga ngo bishobora kuba ari interpretation itari yo kuko liste yuzuzwa n'abantu bari muri system yego sibyo yaba ari ya transfers yaba ari ya FIFA kuko bano bakinnyi bose baba barimo kandi mukaba mufite umubare ntarengwa hakaba exception nka yabwiriza ryaje kubera covid ariko tuzi ko ari abakinnyi 30 bundi yego so niba nemerewe 30 singombwa kuzana 30 ariko nuko ntarenza 30 yego nshobora kuba nararebye nkavuga nti kalite mfite 25 barampagije kavuge ko wenda wujuje 30 nkuko hano basendereza inkora busa zimwe na zimwe mu rwego rwo kubona ko bafite abakinnyi so niba nkoze transfer z'abakinnyi bane bakava out of the system kuko transfer zibaye muri procedure ziyemewe n'abakinnyi batatu bahamukura baguzwe na Yanga byemewe n'amategeko bavuyemo bavuye muri mukuru ndetse nawe transfer kukwigira mu ruhara urabizi nka federation watanza ITC yabo ITC yagiye they are out of the system ntago basimbuza ahani hani wanyari naho ni iki oya ni system ani cyo kintu na ni hano muri Ferwafa nago ni ikibazo gipfuye cyo nago ni impamvu nyine nacyo nibyo ndimo ikibazo gipfuye nibyo ndimo nkubwira kuko umukinnyi yavuye kuri si ndengeje umubare bavuye muri system nkuko nazanya abandi hano ntuwemere bibaye ngombwa ko una uteyeho kashe usohora ubasohora muri system yego ubonyemo amavide kugize natereka amabana nanjye nicyo kintu nkiri no muri window nicyo kintu nyine nibaza kuki batemera ko babasimbuza abandi bataye intambwe abandi bataye intambwe uretse ibyo ngibyo byabaye formel abandi bataye intambwe naho umukinnyi wavunitse abaganga bifite ububasha bagwahe certificate ko uwo muntu yabaye nabwo muri periode baguburushye ukamusimbuza nk'umuzamu cyane muzamu niyo atari muri periode umuzamu uri mukinnyi umuzamu si umuzamu umuzamu ariko itegeko urumva nyine iki kibazo hari amategeko nyine agomba nabukongera kubakayasubiramo nk'ubu nurugeje twagarukaga ku mukinnyi wa Etincelles ushakishwa cyane Molo niba nka Etincelles mu transfer muri Kigali cyangwa muri Lyon Sport bivugwa ko zimushaka Etincelles ntago yemerewe kumusimbuza ntago bibaho ubu uwo mwanya usigara uri vide kandi ya muryango ufite uburenganzira kandi yamaze kwandikwa mu yindi liste ku yindi equipe bo nge ntekereza ko byose bisubira ahandi twahereye bahugiye mu bitabareba byari bikwiye kuba ari mu maboko y'abandi ahubwo bakita kuri icyo kintu cyo kunoza iki ireme nicyo federasiyo ishinzwe federasiyo ntishinzwe imibare muri mara federasiyo ntishinzwe kuvuga gutyo kuko nabo mwongereye nabo ngabo mwagiye mufunguye deja izo communication z'abanyamuryango banyu nizibereka ko kubera kutabungabunga ireme na wa mubare mwabahaye binjijemo ingwiza murongo nyinshi mubongere rero kubera ko mutigeze mu protege ya Lyon Sport mubongere buriya ntubona muri rusange hari amategeko ushyiraho a protege kuko bibaho yego ariko hari ikindi nabonye cyabuze hano hari ikindi cyabuze gikomeye CD buri abantu bazabora uko babisobanura kandi n'imbere nka equipe nka police na pera abantu bazakomeza kubura uko babibabwira ariko ku rundi ruhande bashatse bakwegama ku ntebe bagatereka akaguru ku kandi mwese bakabacisha amijisho wabura isi Kigali wabura Lyon Sport wabura za polisi nakoza hantu za Kiyovu wabura zino zindi zose zishobora kuba zikoresha zifite avantage kuba zakoresha abanyamahanga batanu Sidike mbijingiye kuki ni gute umuntu yirimita ku gasoko gato uwo kaba ufite isoko ry'umugabane n'iry'isi yose uwo muntu akagutsinda nana development mugiri wanyi ikomeye uvuga uti bafite abakinnyi ba producer 8 abajeni bahoraho hari hano ariko nokubera iki kwanza ngenda nabibona nkabona yaba ari police na peri bafashe izindi zose bazicishije imizisho barazirebye bati bari ibyo barimo ntibabizi waduhiri ya chance ni ikintu gikomeye ariko uraza gusanga muri Lyon Sport ni ingwiza murongo zidafite icyo zikora muri AS Kigali benshi buzuyemo batakina kandi uzuko ari abanyamahanga muri Kiyovu urabibona uvuga uti ariko aba bavu baje bati kubera iki barajya ko umuntu babahaye n'umwitangirizwa yewe uziko
Polisi na peri batanze umwitangizwa ku bandi ntaho bagiye biriya ni nko kuvuga ngo uzi ikintu kera wabagurusha nk'umuntu imbaraga mugiye nko kurwana bya nibyo gukirana by'abana ngo wenda wowe ntago wemerewe imigeri warayemerewe byose David nukuri wowe bakakubwira ngo wowe kugira ngo urwane akaboko kamwe gashyirinyo ngo gashyirinyo undi warabiyemerewe n'imigeri ibyo ni bya peri irimo na polisi abandi baterana n'imigeri uziko muri iki gihugu cyacu kitwa Rwanda mu mupira w'amaguru David hari mikipe yitwa Espoir FC yaguze ba rutayizamu 11 muri yo harimo nationalite zirindwi ikaba ifite ibitego 4 byatsinzwe n'umuntu umwe irahari Espoir statistique ya fazale ayo na makosa ya Espoir ndabyemera ariko ni na makosa nyiri competition udaproteja ifushwa ry'ubusa ry'umutungo muri urwo rwego harimo amakosa ariko ni cyo kintu tugaruka amategeko n'amabwiriza ashyira buri umwe mu mwanya we FA turayizi ikintu bangana hariya muri iriya nzu ibi aka kazi kose kakorwa na bari abantu biceye muri anzu none siwe ntabikubwiye ko ushinzwe amategeko ubu ngwari na ushinzwe competition ariko nanone icyo nanone mu cyitondere icyo nanone mu cyitondere ntago FA yihitamo batanu n'abanyamuryango banabitorera urabizi ko bagero bakabitorera urakoze ariko nyine batanu bameze bate aha ariko nyine baretse gatoyi namabwiriza yagiye aza ntibuka kamwe batayemeraga buriya niba tuvuga FA bose barimo mubyumve abantu batanagira ngo buriya hari ibyo uri bushinze komite executive kuko nabareberereza umupira ariko buriya nta cyemezo gishobora gufatwa gihindura amarushanwa gihindura itegeko gikora iki hatabaye extraordinary cyangwa eyo ya ari bye general assembly yeguriye komite executive ariko nta marushanwa buretse gatoyi ntago babiyuka mu gitondo buretse gatoyi hari ibyo badahindura batemeje icyemezo cy'abanyamahanga komite executive yagihindura abanyamuryango batacyemeje biri mu rushingano babahaye 2017 none zurumva atari ikibazo nibyo nkubwiye erega n'icyo kibazo nyina vuga nibyo ntabwo wumva ikibazo cyane abantu bagabo bubasha barangiza bakabuga bagonzwe nibyo bagabye bakagaruka bakaza gusobanuza simple ikintu cyabica FA inkurebera umupira wa hane wacu mu Rwanda tubabajwe n'ireme ryawo FA dushakira uburyo iyo league itubyara umusaruro muri equipe nationale nta bundi buryo ushyira amategeko n'amabwiriza y'ireme abo bantu numara gushyira ayo amategeko n'amabwiriza nashaka abafunguye ku mubare trust me amabwiriza meza burumwa za fittinga mukwareye icyanyuma nyensorezaho hano mu Rwanda ndakamvuge ko makipe 16 uko niyo ukunda kuba mu cyiciro cya mbere hano mu Rwanda haciye imyaka myinshi nta kipe yateretseho umwitangirizwa ngo izindi ziyoboke kandi ubundi niko bigenda umwe agomba kuza agaterekaho levo abandi bose mugakora inama burake mu gitondo simbi igashyiraho nivo zazamu zigakomereraho zikaza ati nitutagerageza kwegeraho bari biturayeho wagira ngo hano mu Rwanda rero bose bumvikana iyo hasi ziri mu byumva burya mbere yewe hari ibyo wibuka ukavuga uti nyamara nshobora kuba navuga positivity yari irimo burya mbere kuri karite APR yazanaga navuga y'umunyamahanga jari yashondaga Rayon Sport nayo igashaka indi karite nyayo cyane ikavuga iti iya APR kuba abanyamahanga batandatu barindwi ifite ni ntikoramo bya kigabo nta nubwo nzanakozaho bagamanuye abano muri za mana so icyo nshaka kuvuga jado there is nta level nta muntu n'umwe uvuga uti murabizi kundangi ya bukuru ku ntuza kubukaka bwanje ndetse no kuri brand yanjye reka mfate inkoni ya bukuru reka ta neyo rayon sport imyaka 60 n'icyovuze iraho ngaho urumva se ziracyaganira ibya mama wararaye urazibwira utse ko muri bakuru mwagiye imbere zose zirimo kwemera yesi kigare kijya hariye umwana wejo bundi David Nelson Jari hano baracungana hano iwacu turacungana ngo uyu nguyu ngo yakoze iki ngiki kinange reka muri iki oya basigaye bakora inama bakavuga ngo hariya ngo natwe tuburaye nta kosa ririmo na hariya baburaye urakoze iyo ni ibi yego jado dusoza ayo nama tege kuri mutubwire Tanzania bashyize gahunda muri development mu myaka 7 ishize.
bamaze gushyira gahunda muri development yabo David icyo bakoze ni kimwe babwira rig ni NBC ni icyonze no kari bank bafite ubu ngoo bwira please nta kibazo umubare abanyamahanga mwemerewe ni 12 umusoro wabo ibyo mubyumvikane na leta turabyumvikana icyo tubasabye agomba kuba ari international iwabo burya nitegeko nibwirizwa iwabo ikindi cyakabiri muri abo 12 indi myanya isigaye ni produits zacu guhera 2020 umubare w'abana batanejeje imyaka 18 bagenda bongeraho umwe 2022 bari babiri 2021 bari batatu 2022 ubu ni bane umwaka utabazagenda bongeraho abo bakubwira bavuye muri produit yawe abo 12 bazanye babetrange nushaka kubashyira mu kibuga ibyo birakureba rwose icyo tuzi nuko hari abandi bana bacu ntago bakina bonyine hari abandi bana bacu aho ngaho byanze bikunze bazabona umwanya no kurundi ruhande kunabishyurira niyo bera kobera umusoro kandi imisoro izatunga 12 n'eshatu zonyine urakoze ejo ubundi nk'ubu yanga yisanze ifite abakinnyi 14 hari babiri idakoresha babona tandoje nkeye kuri list igomba gutanga yanga iki giye gukora abarangajwe imbere na Gayeri Bigirimana n'abagenzi be batatu igiye kubarekura kubera kwifuza kongeramo abandi babiri bakasa mutwe urumva nayo irimo irafiringa abantu itari mikoresha yishyurira imisoro batajya kuri feye iryo ni ibwirizwa rya Inize ntago yigeze ishwana na TFF ariko bivuga cyo tunanize iki kuri hano wowe uvuga uti esero ntare biri sanse ni miliyoni 3 yes ku mwaka aha buri mwaka uramwishyurira 3 buri mukinyo w'umwaka Espoir izazana abakinnyi izafata babiri nabo ivuga itaba babiri bahwanye n'umunani yego rutsizazana abakinnyi 10 nibibaho urumva icyo gihe amakipe azatira attention ntago kiyo vizazana wabundi rinde utakira mu Rusiya wa mukongomani ni azere kumwagira eh umwaka utumene ijana ni bari vuvu penoki vuvu penoki nubona kandagira 90 bishoboka mu Rusi vuvu era bavuvukiye nabo ngarema arabimariramo muri Kongo vuvu era bavuvukiye yaravutse rwose oya ntago uzazana umukino w'umubeshye buri mwaka ni 3000 byiza by'amadolari umunyamahanga umwishyurira yego tukwemereye 10 yego urumva kandi so gupfa kumuzana gusa ayo mafaranga mukure muri ligaho yakinaga lisansi zongera ngo bazigiye bazishyura work permit mu Rwanda work permit ariko kurundi ruhande no muri FA babwira uti uratanga kugira ngo tugwe lisansi y'umunyamahanga wende 2000 by'amadolari abakinnyi batanu ni 10,000 amafaranga ajye muri league za development sawa buri mwaka kindi urebe ko ibizinduru zose wa mugani tuba tewe bazatekereza gatatu sikabye yewe ubundi buryo muzakina n'ibiki byari byo byose ko dufite abasifuzi mugi wanyu mukubundi ariko ubundi lisansi zisanzwe Ferguson yakishyuza izishyuza ngaha ni 2020 ni bingahe naho nyumva lisansi yo 2020 ni micheke na irangiye arabukishisha n'ubyo byuko ni bari ijana ni ijana kwandikisha umukinyi umwe oya navuga kwirangisha muri champion n'igitaramo cy'ambonyi cy'amasaha 4 turi hafi kuva kuri 2020 ikipe yose ishyira 2000 Nesiza kuri amafaranga ugena muri development. Ariko sikuvuga uti ikipe yose ni ari sansa ni ijana. Ibihumbi ijana. Ikipe yose. Ndyo mperuka. Nubaze neza. Ijana ni make kuko n'igikombe cy'igihugu numva ari nk'ibihumbi nka 200. Ikibazo ni FA. Ikibazo ni FA. Iyo ni tugarura muri ino bibazo. Ubwo abakira bakagura ngabanyamuryango. Subiza cya kibazo turebe. Ndabona wasubije wa mbere neza tubiye ko tubaha ikibazo cya kabiri. Saba zigiye kugera. Ntwari Revisi ati uyu mukinnyi yakinanye na Gabriel Renze muri Marseille, yakinanye na Eric Abidane muri Lyon, yakinanye na Harry Maguire muri Hull City, yakinanye na Angel Di Maria muri Paris Saint-Germain, akaba ari naho yanatojwe na Laurent Blanc mu kipe y'igihugu cy'u Faransa Didier Deschamps ndetse no muri Marseille afite championnat eshatu ni Premier League et La Liga yakinnyemo afite championnat hagana hinago gisubiza ariko Elvis yatubwiye ko hari cyatiye mu Benarfa wakinye imikino 15 mu kipe y'igihugu cy'u Faransa nicyo kabisa niwe wabanje nubwo byose atagiye byandika neza n'abandi bagiye bamukopera byose n'umuntu w'umugabo ahubwo bravo kabisa ntwari Elvis akaba rero uyu mukinnyi nko twari twabibajije ni Hatem Ben Alpha so muri kibazo kindi ikindi kibazo turagisigaho no muri break aha nakinanye na Yaya Ture mpangana na Drogba
nakinanye na Messi mpangana na Cristiano Ronaldo, nakinanye na Busquets mpangana na Modric, natwaye Europa mbura Champions League, natwaye Copa America mbura igikombe cy'isi. Nishimiye kuzuza imikino ijana nkinira ikipe y'igihugu cyanjye, nasuye u Rwanda. Ndinde ahari umugabo wabajije ikibazo ati mbariza Jado, yadutega amatwi uragisubiza ngo tuve mu karuhuko. Ko sport muri iyi minsi mikuru itungwa na revenue cyangwa reset zivuye mu bantu bari mu biruhuko biteguye guspending, niki cyatuma sport hano, niki cyatuma hano sport n'aba acteur bajya mu biruhuko aho guprofita high season yo gukorera cash ziri guaranteed? Nanjye jari umuntu akimbashije uragura musubiza.
Aha, dukomeje rero kubashimira mwese muri kumwe natwe saa 7 n'iminota 9 turabashimira turi kumwe na Airtel. Airtel urabizi kuno mwaka yatuzaniye Wi-Fi Pro, Pocket Wi-Fi Pro. Ishobora kuba yagendanwa mu mufuka ikaguha internet nabo muri kumwe mumeze neza. Iyi Pocket Wi-Fi urayisanga ku maduka yose ya Airtel. Yateri yukanza kanyenyeri 255 akadirishyo habona pack zihindutse kuruta izindi hose mu gihugu. Urumva? Turi kumwe na Dreams Computers Limited. Ufite internet, ufite computer ushaka gukonnectinga nabo muri kumwe bose, computer nziza zo gukoreraho. Ni computer ukwiye muri Dreams Computers Limited. Nibindi bikoresho byinshi bigenda n'ikorano za kamera, computer yakuye hariyo hose ugasanga yanze ngo gufata internet. Kandi zirahari. Zirahari nyine ukabyanga. Yanga neza. Ikabishaka nk'umugozi wonyine. Wayitanze akayabo. Jya muri rero Dreams Computers Limited kwa Theo. Tumwifurize na umwaka mushya muhire nabe. Ni muri Tropical Plaza, ni hariya imbere ya TDM iri mu mugi rwagati, akaba rero ariho bakorera. Turi kumwe na Rwanda Revenue Authority, ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro. Barakomeje kudukangurira nyaboneka gusaba inyemezabuguzi ya IBM ndetse no kuyitanga ku bacuruzi. Umucuruzi utarayisaba nibaramuka bakugezeho bagasanga ntabwo uyifite, uzicuza. Ntabwo ngo ubeshye. Baraburiye. Uzicuza. Bantu mukwepa imisoro ntabwo mushaka igihugu cyacu gitera imbere. Ah, sibyo. Mushaka itara ry'igasanze ryaka na ryo ryatangiye kwaka. Igasanze. Bravo kabisa ku mugi wa Kigali. Okay. Abo rero nabo turi kumwe Rwanda Revenue Authority, namwe muzagira umwaka mushya muhire abo muri Rwanda Revenue Authority. Turi kumwe na MK1 Property Agency, aba bahisemo kurangira abantu maze ya abantu benshi ubuhara abanyarwanda barimo baratahuka baje mu biruhuko. Babakeneye rero aho kuba za apartment, kini kuvanga baguza ubutaka bwo kubaka bakazagaruka batahamuzabo. Niko kazi ka MK1 Property Agency. Nabaranga rero yaba hano mu Rwanda ndetse no muri Leta Zunze Amerika, n'abajyayo bajya gukorerayo n'abajya guturayo nabo barabafasha hano mu Rwanda. Cyane cyane imero yabo ni 0788 814 64. Ni imero muri MK1 Property Agency. Bahamagare kene apartment yo gukodesha, yo kugura, butaka bwo kuguruka za van wabuguze neza, byose byarangiye. Abangaba niko kazi kabo. Niko kazi kabo rero. Uyu muvandimwe yitwa Abdul Mubarak. Ti David ni umuhanga, ndamukunda bimumbwirire. Ubundi namwe nka BNB FM umwezi mbifurije kuzagira umwaka mushya muhiri. David uyu mugabo ngaragukunda. Urukundo rugukunda ubwo nancishe ubutumwa nzabukugezaho. None uru rukundo se uyu mukire urumva nyandikira gutya gusanga urukundo rudaherekezwa akanyenyeri. Ngamusuza bikarangira gutyo, nakanda akanyenyeri ubutumwa ndabumugezaho nta kibazo. Kamanda Pere nawe reka musuhuze mwifurize. Pole sana. Nawe bamwitiriye Pere. Ese ba Pere so bivase? Ntagari izina ry'u Rwanda. Aya Pere ngira ngo ntago bamwitiriye muri Ghana. So muri Ghana. Kamanda Pere tumusuhuze. Muze kamanda burashobora kuba yarakundaga umupira cyane nawe ariho yabikuye. Cyangwa we nakarakara kabyiriro. Muze kamanda we yaramubonye. Yabaye umuyobozi ishyamwe ry'umukino wo gusiganwa ku magare. Umuhungu ubu ni komiseri, urumva se tari sawa. Kurana hariya hakurya ameze neza, ni sawa. Yasubije ikibazo ariko agisubije nabi. Namubwire ni iki kibazo cya kintu cya Hatem. Yahise aryandika izina, ntago ari izina tuba dujya gusaba. Abambaje ngo yakinanye na Harry Maguire, bakinanye muri Hull City. Muri Hull City twabisa yari ntizanye icyo gihe muri Hull City. Turi kumwe rero na Rema ikomeje kudukangurira kurengera urusobe rw'ibinyabuzima, tutangiza ibidukikije. Harimo kwirinda gukoresha amasashi n'ibikoresho bya plastiki bikoreshwa inshuro imwe, birimo amasahane, amakanya, ibiyiko, udukombe n'ibindi, kuko byangiza ubuzima bwacu n'urusobe rw'ibinyabuzima. Tugashishikarira gukoresha ibi bisimbura aho bishoboka, kuvangura mu ngo zacu imyanda ibora itabora ndetse n'ihumanya, kandi ntituyimene ahatarabugenewe nko muri za ruhurura,
mu migezi n'ibiyaga mu bishanga n'ahandi hatemewe. Ako abantu barabona ukuntu iterambere igenda riza n'abantu bakita ku rusobe rw'ibinyabuzima abantu bakamera neza. Uribuka ruhurura zari hafi y'iwanyu? Ah, wayimenya se ubu ngubu iracyahari? Zarasibanye, leta yarazubatse. Ariko biriya byose byari ingaruka. Byari ingaruka yo kwirengagiza mu by'ukuri no guhonyora ibidukikije. Nuko habaye akaboko ka leta. Ejo mundi ari umuntu twawe yarimo ambwira ati kwa sidike naguhazi kavukire. Yaragutunye. Aturabona ruhurura hari acagagurukya nibiki? Iraya twaraga abantu. Irari ibindi bibi. Bizikura barotagwagamo. Ubu ni wabimenye. Nibibaho n'umwana imyaka 5 arayisimbuka. Turengere rero urusobe rw'ibinyabuzima n'ubutumwa bw'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije rema. Ubu waruzi ko gutema igiti ugomba kubanza kubisabira uburenganzira. Niyo cyaba cyaramezi wawe. Byemewe. Cyane byemewe biteme icyo cyo birenzo baraguhana none baraguhana rwose nago yubirenzo birangira gutyo yiboneye. Aha, so nibyo ngibyo rero, reka tuze turebe niba hari wasubije neza. Tugiye kujya mu yandi makuru, ariko Jado, mbere yuko dusubiza kino kibazo, hari umuntu wakubajije ikibazo mu kanya. Ikibazo yambajije rero nakuyemo ijambo rimwe ryonyine, ubucuruzi. Mufane mu gisubizo nuko siporo yo mu Rwanda ntago ifite intumbero yo gucuruza. Iyo bira rikomeye ryo muri siporo yo mu Rwanda n'abantu n'ibigo bya siporo n'institution sportive zirekura amafaranga menshi zidateganya kuyinjiza, bitari no muri gahunda zayo kuyinjiza. Ndetse rimwe na rimwe zirekura n'amafaranga menshi cyangwa se ziteganya kurekura amafaranga menshi zitaza aho azava n'aho azagarukira. Iryo ni ryo yobera rikomeye ry'uruganda rwa siporo ya hano iwacu mu Rwanda, kandi dusa n'abanyuzwe nyabyo. Ariko ku muntu uzi ishyingu yashyize mu kubaka ikigo cye cy'ubucuruzi bushingiye kuri siporo, akabazi ko hari ibyo yashyizemo anateganya hazabigarura, ku bw'izo mpamvu ibijyanye n'amakonji ni iki, wabifata nk'aho abantu babonye umwanya ahubwo wo kuza kugana ibicuruzwa bye. Uwo nutekereza kandi uri ku mugogoro wo kwinjiza ibigomba gutuma ikigo cye gikomeza kandi ntahombe. Hano iwacu si uko rero, iyo migirire, iyo myumvire hano iwacu siko biteye. Hano iwacu tugeze ku bantu biteguye kurekura miliyari mu gihe cy'amezi 6-8 gusa ngo bahe ibyishimo aba bari ku mugongo. Gusa icyo nicyo gisobanuro, abantu ngo bishime rimwe na rimwe ntibinabe granted, ahubwo byabyishimo ugasanga turi mu mubabaro kuva ku itariki ya mbere kugera dushuje. Hano ntago ducuruza, nicyo gisubizo muvandimwe. N'imyumvire yacu si imyumvire ya gicuruza. Okay, uyu nguyu n'umunda niba ari umucungamari, niba ari umwekonomiste, ariko nzi ko akora mu bintu bihura n'ibyo ngibyo akora muri banki hano tutazi. Twe tuzi banki ya Kigali. Umuntu muri banki. Oya, nange ku munsi w'ejo hari umuntu akimbajije ambwira ati kuki tudakina mu gihe cy'iminsi mikuru? Oya. Muri boxing day, we yarapeje kutudakina muri boxing day. Ahubwo ikindi mutazi, kubera umubano wa leta n'uruganda rwa siporo, turimo turagana aho leta izagitanga konje n'amashe zari zihari zigakurwaho. Bakaga gukira n'abakinnyi rwose itangazo rigasohoka ati uyu munsi igihugu dukoreramo cyatanze konje, namwe ni mujye muri konje na FED isohora na ariko ni ikibazo yawe. Edi Pretoria South Africa, nitwa Jackson Irankunda, ndabakunda cyane. Iminsi 20 amakipe. Urakoze Jackson. Nabonye no mufana w'amavubi n'intamba ku rugamba mu bigiciro kubumva pe azufura. Koze Claude Semadwinga yanditse izina ariko ntago yanditse byose, nimusubize neza. Nimusubize oya, banditse izina rimwe ntago tubusoma. Yakinanye na Yaya Touré muri Man City, akinana na Messi muri Argentine, bahura na Cristiano, akinana na Busquets muri Barcelone, ahura na Madrid, yatwaye Europa na Atletico, nta Champions League agira, yatwara Copa America.
Rikapu yasubije neza. Mbere yuko mvuga izina. Yabikurikiranye yavuze iri izina. Uyu muntu rero ntago ari wasubije imbere. Hari wasubije imbere. Yakinanye na Yaya Touré na Busquets muri Barça, naho yakinanye na Messi muri Argentine, yakinanye Man City bahanganye na Drogba, Golden Boot ihanganye na CR7 akinira Atletico Madrid. Ndabona ari we wa mbere Niyonsaba Parker subije neza Niyonsaba Parker Parker rwose ni we wa mbere wasubije neza yitwa Sergio Kun Agüero yasuye u Rwanda yasuye Kibeho na Rikapu nawe yari yabitondekanyije neza ariko yaje inyuma ya Parker yaje inyuma ya Parker nibyo so nibyo ngibyo rero ubwo turaza gushaka ikindi rero David ari kindi turaza gusorezaho dusoza reka bajyane naho ngaho Rwayonga Olivier yageze ngo ni Rwayonga Olivier Rwayonga ni Rwayonga mwiriwe bagirishya bayingana Sidike na Jarike mwatwemerera tukazakorana namwe ikiganiro rimwe ko mbemera cyane dusoje tubashimiye ku gisubizo cyanyu cyiza Rwayonga ikiganiro kimeze gite se cyo kwiga ku rusobe rw'ibinyabuzima ikiganiro cya sport karibu kuri BL bidukora ikiganiro cya sport karibu rwose review zaze rwose tuganire marenuti ya imaye butumo ngo icyo kirenge ubwo ari yo ferwofu ngo kizakomeza kuribwa no rukweto cyambaye mu gihe kitarabona ngo size igikwiye ko ntangiye kugira ubwoba ko kiri size less Nanjye cyangwa dabuta bitewe nuko bigenze. Ko bitangiye ko bitangiye kuntera ubwo. Uzi inkweto zagiye zihabwa iki kirenge tuvuga ngo ziri bukwirwemo none iyi ni yayo. Aha. Kizaribwa rero gishire. Aha. Mhm. Cha kirenge ubanza. Ubanza gitanaze bujumbu. Ngo urakoze cyane ngasanze ibintu by'iwacu bitabara. Wa muntu. Birabara ariko bibara macu. Abafragere karari abantu barayataga ariko reka twizere ko buhoro buhoro bizagira bigakosoka bikamera neza mwabagabo mwe rero reka tuve hano iwacu mu Rwanda nta mikino hari muri weekend ngo turababwira ama fixtures n'ibindi n'ibindi abantu bamugani nabo bari mu kiruhuko tukomeze kubifuriza kugira ibiruko byiza aho baherereye hirya no hino muri Kameruni kwa Samuel tubyagenze gute mateje imyaka 17 jado byagenze bite icyuma uko bwagenze Samuel agira gutyo bamuhamagarira equipe y'abatenesi imyaka 17 uko abiteganya bamaze kuyihamagara ariko ubwo yabitsi banga ntaryo yababwiye aragiye na mbere yuko ibipimo bikorerwa mu marushanwa yishye amafaranga baza gupima MRI bapimye MRI basanga muri 31 muri 30 muri 30 barindwi 20 barindwi gusa ni barindwi numwe barindwi barindwi gusa nibo bashobora nibi bipimo bivuga biti abangaba ni inshuti zacu atoke ataho barindwi mu bagumana bo selection irapfuye mujye gushaka abandi ahita yandika itangaza ntaneya nabihisha ahita yandika itangazo equipe nationale yari yahamagawe irasheshwe barindwi gusa nibo basigana ngo PFR ubatoza namuhambiriza yes urumva nsko bayagendeye kuri bya byangombwa nyine ba biri mu centre ariko cyuma kitabeshya uwo ni cyuma ni kibeshya ubwo kuruhande agahita baza haza abandi uyu nguyu nawe ibintu arimo atuzanira n'ibiki byose arimo atuzanira abandi ku ruhande bati twapfuye kera twashize kera n'ubundi twibazaga impamvu muri abo bana tuba twaciye ibintu byagera ahazamuka mu bakura tukababura byajyaga bigenda bite ubone Samuel Maroc yasubije iki yasubijwe n'igihugu cya Algeria abategura shane bababwiye bati mu mategeko twahawe na CAF atwemerera adusaba cyadutegeka korohereza baje mu marushanwa kugira ingendo ziborohe bageze mu gihugu cya Algeria ariko ntabwo adutegeka kubaha cyangwa se gushyira ingendo direct ziza hangaha Maroc na Algeria batanye ibibazo aho Algeria yafunze nta ndege iva mu bwami bwa Maroc ngize muri Algeria direct Maroc ikaba yarabwiye CAF na Algeria ko Algeria nitemera ko indege ihaguruka iraba ku cicaro gikuru cy'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ry'ubwami bwa Maroc iza
i Constantine aho Maroc igomba gucumbika Maroc itazaza muri Shan. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Algeria ryasubiza ijyo muri Maroc ntabwo dutegetswe cyangwa korohereza abantu ingendo zibakura mu bihugu byabo zibazana hano. CAF idutegeka korohereza ingendo z'abaje muri Shan bageze muri Algeria. Urumva rero yuko bira cyapfa bitanihira muri ingendo bite barahagurukira he birabasaba guca Istanbul atari n'ibindi bihugu byinshi bizaza gukina hano muri Afrika kandi bizakora ama escale kuki bo batayikora iyo escale ngiye Afrika yacu ya bafitanye ibazo bimaze igihe kinini cyane iyo Afrika yacu rero nuko bimeze ubwo tuzareba niba Morocco izitabira. Ati ibibazo mubaze babirimo ama equation algebra na za cosinus biraducanga niyo mpamvu ari abandi basubiza ku kanya bihuse kandi abandi benshi tuba basubije muvandi cyangwa niwe bicanga ari abandi benshi baba basubije aha saba gukurikira gusa tujye rero mu mikino yo ku mugabane w'i Burayi abaraza kuza gukina mu mpera z'iki cyumweru abandi baraprofita bakongera imikino bakegera myinshi ariko tubanze tubwire abantu ko nko muri mu Bufaransa ku mugoroba ikipe ya Marseille waruka gutsina umuntu bitaratu ryarira anze n'utsinzi ariyo yagukijije katuruze kagombaga gura n'uruva gusenya karaguza umunyarwanda ubutuka ryamye none eh ubu tubajya turayijyaho none karimo umunyarwanda ariko se umunyarwanda mbere kinge muri ligue nubwo atazakinira amavubi aya se wambere uzakina muri ligue ni yakire ubusa ntariyo pake se ni yakire ubusa ntariyo mu Romami baranamwirereye Romami sarakina agarakina ariko muri ligue Pake ufite amaraso y'u Rwanda ya Kevin Money Pake n'umunyarwanda yarayikinnye nibyo eh turuze yariye bitandatu kuri kimwe kare bitandatu kuri kimwe n'umugore wabari bisize insenda ubutumwa bwo 2023 ko izari yindi yindi numva izagiye kubaka ikiri kure ariko nk'ikipe ibatsinzwe n'abakora sini yake barongiye bawe itsinze igitego cyiza rero ariko runo Tavares ndabona mambu ruzamuhise ni umukinnyi ukomeye cyane yageze ahantu yisanga runo Tavares ni umukinnyi ukomeye cyane bitandatu rero kuri kimwe nibyo biderago bukira abayibazaga ariko abantu bavuye ahantu byabananiye bakagira nibyo abindi twavugaga buri muntu n'urwego rwe nyine nibyo abindi by'inkweto twavugaga buri nkweto bifite ikirengere ibukuri none nuno Tavares abayijyaga umukinnyi ukomeye ni piste ikomeye cyane uvuze uvuza abafite kuri Arteta na Arsenal agera nabwiye tugusa si cyangwa kugaruka ni muzagaciro eh hari plan yuko bamugura ari plan yuko Marseille yamugura umuye ndi yagisasetsema kantu ko Marseille nta jambo ifite ryo kumugura yisanze yise gukina Marseille kina muri batatu inyuma ni piston nziza cyane ubona nuno mu byukuri yageze ahantu nuno narisanga ubona ni niveau ya championnat yisanga mu bitego bitandatu rero harimo abo bantu nuno niwe nawe yaje gutsinda mu bitego barunjiye ndetse n'aba Nolesen bose baje gutsinda Marseille za kunyagira Toulouse ibitego bitandatu byose kuri kimwe yego ye cyane nibyo ngibyo cyahise binayizamurishara ku mwanya wa gatatu n'amanota 33 muri Ligue 1 nayo nkuko cyane twasubizaga wa muvandimwe burya nayo mu myaka ibiri ishize David ntago bakinaga muri ino minsi ariko baje kwiyadapta bavuga ati reka dukine muri ino minsi mikuru kuko abantu barashaka kuza kuri stade bari shifting abura ni nayo mavu na Ligue nayo irimo irakomeza muri iyi minsi mikuru bigendanye na demand ibihari abantu barashifting akava ku bitekerezo byo kujya mu biruhuko jarike bagakina bagagaruka kubibuga niyo mpamvu bona Ligue muri no minsi nayo irimo irakomeza niyo mikino rero yarayibaye harimo na za Rennes nazo zaraye zikinnye ngo muri Ligue 1 muri Ligue 1 mu gihugu cya Espagne Atletico Madrid yari yagarutse itsinda yarishe ibitego bibiri ku busa igitego cy'umusore w'umu Portugais Joao Felix kuri pass ya Griezmann nabonye imisatsi yagize imituku yego ndetse n'igitego cya Morata nanone kuri pass ya Griezmann umukino wabonetsemo amakarita abiri y'imituku atatu Verdi na Quina ku ruhande rwa Erishe ndetse na Hermoso ku ruhande rwa Atletico de Madrid naho Real Betis na Atletico Bilbao banganyije kimwe na Girona na Rayo Vallecano ibitego bibiri kuri bibiri uyu munsi nta barakina uyu munsi barakina uyu munsi barakina hari umuvandimwe yibeshye aratujijishije muri Liga Santander Getafe irahura na Mallorca Cadiz na Almeria Celta Vigo na Sevilla Real Valladolid na Real Madrid 2:30
z'ijoro iyi mikino iraza kuba uyu munsi kuri uyu wa gatandatu ikipe ya Barcelona izakira Espanyol ni derby hariya muri Catalunya Real Sociedad na Osasuna Villarreal na Valence nabo bazabe besurana aho rero akaba ari mu gihugu cya Espagne mu gihugu cy'Ubwongereza imikino irahari kuri uyu munsi saa 3:45 West Ham irakira Brentford Liverpool yakire Saint-Etienne z'ijoro Leicester City urumva kuri uyu wa gatandatu saa 8 n'igice Wolves zakira Manchester United City zakira Everton saa 11 Fulham ihure na Southampton Bournemouth na Crystal Palace Newcastle na Leeds United saa 12:30 Brighton zakira ikipe y'ube shampiyona ya Arsenal ku cyumweru Tottenham izahura na Aston Villa Nottingham Forest saa 12 n'igice ihure n'ikipe ya Chelsea nuko nguko bipanze mu gihugu cy'Ubwongereza tunareba ariko nanone ku rundi ruhande muzindi shampiyona nazo ziraza kuza gukomeza kuri uyu wa gatandatu niyo muri Espagne no mu gihugu cy'Ubwongereza bari buze kuba bakina ndetse no ku cyumweru Ligue 1 izagaruka Angers ahura ihura n'ikipe ya Lorient Monaco na Brest Nantes na Auxerre Toulouse na Ajaccio Rio izahura n'ikipe ya Clermont Foot Rance izakira Paris Saint-Germain idafite Neymar. Neymar wahagaritswe umukino umwe wonyine. Wahagaritswe umukino umwe wonyine. Abandi rero nabo bazagaruka guhera mu ntangiriro z'icyumweru gitaha ari nabwo shampiyona y'Abataliyani izagaruka mu matariki 4 z'ukwezi kwa mbere. Yego. Ndumva rero aribyo kubiribana n'ama fixtures nibyatubuza rero none no kunyaruka tukerekeza mu yandi makuru avugwa cyane cyane ku isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi n'ahandi makuru wenda darebana n'isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi urabona ko yagiye hanini yibanda ku gutanga ku mwami wa ruhago Peri niyo yari yagiye agarukaho cyane ariko hari n'andi makuru noneho arebana n'isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi Real Madrid n'ubundi na Jude Bellingham birakomeje bivuga ko niyo priority mu menshi taha ibyo biri muri sama wabiha n'umwanya ntibizahagarara kuberako n'umukinnyi mwiza bizanashyuha iyi sama igiye kuzahaza mu transfer nyinshi zizaba mu nyinshi umuntu arimo arabibona ko bisasaraho bigana nitegereje neza urabona yuko hari amazina niteguye uyu nguyu nyine ubundi gihe Bellingham One niteguye ushaka gutangiza guteza induru byegereje bitewe nuko PSG itwara Mbappe. Oriya nawe buri ibye ntago bigira itariki. Umva so haza aba transfer nyinshi ziba ariko kuri Jude. Joao Felix. Ibyo ni mu kwa mbere. Biratangira n'ukwezi kwa mbere. Ibi ni mu kwa mbere kuko birasa nkaho yabamenyesheje ko ntacyo cyifuza muri Atletico. Amakipe rero yabaye ibamba nayo ikibazo nyamukuru gihari n'ibyo Atletico yifuza ku muntu nawe utayiha agaciro sinzi niba ubyumva iramuhatira amakipe umu agent we Mendes hari ka Atletico igashyira amabwiriza agoye so barimo kwifata bavuga batoya ntabwo ariko byagenda umuntu urashaka ngo baguhereze miliyoni 8 ngo zo kuba ugiye kumukoresha amezi 6 sina sezo nurangiza kandi umwishyure ibye byose iyo wabikarikira ugasanga biragwa miliyoni 16 z'amapawundi umuntu akareba miliyoni 16 z'amapawundi kandi noneho nta close n'imwe irimo ivuga iti uramutse umushimye wamugurayo aho niho amakipe yafungiye bati murambi kariya muhitara umugurisha ahandi wanankuyemo ayo mafaranga angana gutyo erega bariya miliyoni 16 n'amafaranga n'umusingi munini wahera ushaka kugura abandi wiyubaka ibindi ukomeye n'amafaranga ni sarere hari ikibazo ngira ngo bahembwa miliyoni 5.9 nicyo kimwe cya kabiri cye muri Espagne cy'amapawundi muri Espagne kuva muri Espagne yari umuportiga akaza mu Bwongereza na EU yavuyeho uhita wongeraho tax bikaba muri miliyoni 8 abangaba bakifuza ntuza loan fee ya miliyoni 8.3 bikagwa muri miliyoni 16.3 muri investment banarangiza kandi ngo nubwo twakwemera kuzamugura ariko igiciro kitajya munsi niki
miliyoni jana cumi n'eshatu. Come on. Uwe ni iki se? Kumuntu seze utaregeza nakina ngo wenda uramuzi ngo nuko byagenze kuko na gasamusamu twakabonye mu gikombe cy'isi. So bere kwa Atletico iyo ntambara sinzi uburyo iri buhikemure naho no mukinyi benshi batinyiye risque kuko aja no kuzerega mu mezi atandatu bikaba. Oya vi Madrid na yuko uyu nguye akoranyesha ba manager ibe niki bagiye kwandika officiel ama basaba club ngo mwigora. Niba twumvikanye ko tuva hanga ha mwigora mwidusibira mayira yaho twaje. Aya sera kanira sha kugenda. Indi nkuru rero nayo wenda twa twanayirenzeho gato yariko nubundi mwanya ni uyu ryacyahari ni y'umusore ni inkuru nziza y'umusore w'umunyazambia Enoch Mwepo Brighton over Albion yamuhaye akazi ko gutoza abateje imyaka 19. 19 ikenda. 9 imyaka 9. 9. Imyaka 9. Ariko bizina zo babazifite. Eh babazifite. Ni itegeko. Bazifite. Cyo ni kicho cya gatatu. Ni itegeko. Abamere batangira kuri U5. Kuri U5. Enoke Mwepo. Inkuru nziza cyane. Nyuma yo kugira ibibazo by'uburwayi bw'umutima. Arabona umwanya wo gukurana na Marie Sanse yige. Umva ko afite ubushake bwo kuba umutoza. Kinyi mwiza. Yari umukinyi mwiza ariko nyine ntago byakunze. Ubwo rero yagiye gutoza aba bana batoya tari nyaka 9. Baba bafite na ligue yabo. Babana kina. 9. None. Ugasanga ari ligue gasanze, ligue kagugu. Aho nyine mu mujyo wa mukinyi byaje none abafite aho yavuye nyine abikenda bacu muri vacances hamburger bazimere neza filitemo barahata buri kanyi birayi abahata bajyahise bari mu biruhuko nyine yo bizise ko babirije mu biruhuko na PlayStation na internet za mango z'ikibiga ni byiza cyane no muhongo kuba ino kipe murekonesha ariko ibintu no makipe y'iburayi jarike nago bashoko nago bakujugunya indirimbo zose zigezweho batitaye kuri message parazisi Enoch Mwepo bazifite neza izo zose zigezweho babazizi none n'uko ariko kazi gahari nyine bampo bicara nyine bakareba televiziyo ngo ngo habuze abantu batkubakiriya ibivuga nka biriya biri hariya hariya kuri kanari koko mu mugi tubibone nk'icuma abantu bakinireho uzi ikintu tuba tubyigana hari ntago byigeze bibura ariko bari ikibazo nibivuga ntago ari ikibazo cy'ibivuga byabuze ikibazo ni mentalite urumva ntago byigeze uzi ikintu ari ahantu abantu baba babyigana hari tusimbura na minota 10 bati muvemo hajyemo abandi gutyo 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 tuga nka turi ya duhari turi mu makaritsiye twegera ahantu umwana akajyana yaba ntago byabura ni umuco mudafite mushaka no kubigiyegereka abantu Enzo Fernandez ari mu biganiro na Chelsea yamaze ngo no kuyemerera yamaze ngo kuyemerera rwose yuko yagiye Chelsea niyo isayinjiramo Chelsea amafaranga no muri Amerika arimo arayatanga ijana na 20 z'amayero ngo biranashoboka ko yazishyura kuri release clause akuri nawe imbaraga afite uyu nawe ubushake afite Chelsea igira amahirwe n'igihura bakire bari kuri agafaranga igihe buri muntu Enzo Fernandez save miri ibigano byatangiye n'ikipe ya Benfica Lisbon. Ejo sinabonye baraguza umwana w'imyaka 10 muri Brazil era. Ejo sinamubonye muri Chelsea. Baramuguze kuva kera iragura. Yarareka abajyana iyo mutazi. Ubi Costa niwe buri mu mwanya mwiza. Koko tayara aho tuvugira ega Chelsea imaze kugura abakinnyi bagera kuri 4. Uyu mwaka muri no mercato. Aba kurikirije ukarebaza. Harimo n'abafofana. Ugaterekaho na wawe ni muri Morute. Ndimo muri Morute. Badyashire ko ntarasinya. Arasinya. Badyashire byararangiye biba na baraza kwinjira. Ibiganiro byararangiye. Badyashire arasinya. Badyashire. Yugarira Monaco. Benoît Badyashire. Benoît. Ntago gitinze. Kandi muri Monaco arundi yatije. Yagaho nitwa nde? Uzi ntiza nyigira. Aho uri myugarira yatije muri Monaco. Sar. Malangsa. Mwabwiye. Zindi ni ariko ubwo hagato ndimo nakubwira ko yabuze ba myugarurire gende ishakisha. Urumva ejo bondi bafashe icyemezo batuwe ntacyo tumari yo bita Tomori. Yefe yawo. Wewe defense z'abatari. Yefe yawo bazidashyiraho mu bari. Urumva. Urabagura. Nabako barabishyurira. Urumva. Ebeno bedi yashirije ibiganiro byararangiye na baraza kwinjira. Nawe byararangiye. Malangsa rero ejo nabonye foto bagaye iyo batiruruye. Ariko waruzi ko uwo bita numva Peyrori yagiye kuyivaho vuba Baba Rahman yaragira umukinnyi wa Chelsea ahembwa ari muri Reading
Reba igihe wamwumviye muri Chelsea. Kubera iki yasinye imyaka itandatu? Baba Layman. Tuze manager baba ari Nyamirambo Layman. Team manager. Urucacu. So ku rundi ruhande rero. Uyu ngo baratanga save miliyo z'amayero ibiganiro. Byanatangiye. Ibi burya bari ukwangiza isoko muri rusange ku bindi byose. Igiye no kongerera amasezerano yinshi. Azagaruka mu kibuga mu kwa gatatu. Ibiganiro byatangiye Ngolo Kanté ngo bamwongere amasezerano. Ah, wibazana igarukira aragura igufite abakinnyi benshi Chelsea. Tanga agafaranga menshi. Rui Costa ni ubu arajya mu biruhuko ameze neza cyane. Ndakubwiye ayabarazayarya yihagire arabazi neza. Arabazi. Daragiye kumanuka buriya ntagamanuka. Afite bayenzo bane nka batatu bihishe inyuma aho bose baje kutarenze miliyoni 20. Sezitabaza abo barwanira miliyoni 100. Ako urumva nk'amafaranga agiye kubona. Nunez, Enzo na Ramos. None se buriya. None jari mu mvugo ya economy. Mu mvugo ya ntuza y'ubukungu. Buri utekereza ko kanamugire n'ishuri rye batarusha amaclub menshi muri Premier Division hano bukire. Heroes. Yes. Koko bose barazana. Kandi bakazi ke nuko investisa mu kurera akabashyira. Akabashyira bakamuha agafaranga. Nina mpamvu zabona we si crey irakomeza. Bara abakini bose batwerekanye ntago yabarekuriye umunsi umwe muri sezimwe. Sezo kuyindi. Ubwo rero uwo niwe ufite umushinga pa raporo y'ababanda arimo agenda ahereza. Ngo Micimba Chwayi aracyari muri Chelsea. None. Yego. Cyaruwaye. Cyari mu kinyo muri Roni. Komeye. Ntukiyaye. Komeye. Umwaka mushya muhire rwose papa Misati nanjye munyifuriza umwaka mushya mugiremba narabanye namwe. Mwaka mushya muhire rwose papa wa Messi. Ati Lucas Muhajiri ngo yatandukanye n'ikipe yarari mu mutubwiye ni Gilbert Rwamagana. Yego. Nawe yabyemeye. Ati nari mfite ibibazo byo kudahembwa. Natandukanye nabo. Umukinnyi umwe wahani wacu mu Rwanda. Wahani wacu mu Rwanda. Nkunda nzahora nkunda. Ni Jihadi wagiye mwigeragezwa mu Budage akagaruka abwitangazamakuru ryo mu Rwanda ngo natsinzwe nananiwe. Ni Jihadi. Jihadi uzagere ku byiza byose Imana iteganya. None se niwe mukinyi wenyine abandi bose ugize icyo kibazo. Abandi bose ntibahembwa amakrebu yabo niyo mabi niyo. Muri Arabia Saudite ntibahembwa. Ni amakuru tuba kuri nyirubwite. Reka nisomera amazi. Nawe isomera. Yego ubwo duhera kuganira ambwira ko ariyo irimo amafaranga menshi shampiyona yabo. Irimo amafaranga menshi. None iyo kipe n'isi. Ashobora no kwiga umuntu. Arabia Saudite niyo Cedric yakinyemo. Niho akina. Niho Pitso Mosimane atoza. Icyo cya kabiri. Mu bantu bose bo ku isi Muhajiri niwe batahembye gusa. Ni ya shampiyona batanga Rolls Royce. Wanavuga ko arakiguma mu cyiciro cya kabiri. Arakigumamo? Gute? Arajya mu yindi kipe. Agiye mu yindi kipe nibwo nabyemera. Agarutse aha sinabyemera. Ni wabyemera. Azana viza iriho ngo ntirwamuhembye. Wana warabyumva ariko ntagaruke. Najya mu yindi kipe. Ubwo wa mugani yaba byumvikana. Muhaji narayisigaye ihemba. Ayahemba. Oya nikinaga ihemba kandi kugihe. Ni 10 mu kipe nziza. Kwe. Cyaga tubusage mu nzovu. Yawa. Ku rundi ruhande ahubwo twe twabyirenzeho nyaboneka. Mpangwe ndarimo araca ibintu muri Maroc. Bikomeye. Kipe iri ku mwanya wa mbere. Baraye bahigitse umuntu umwe ngo mu bafavori. Nangwa bamutsinze bihakabije. Bayidadi bamwaye bitatu byihuta. Ubundi nkwibutsa ko bitatu buriya ni score ihamya ngo uyu muntu ntiyaje. Ntabwo yitabiriye. Muri ushaka ntiwaza. Bravo rwose kuri Imana Ishimwe Emmanuel. Bateye umupira barabaho ni ishema kubona umukinnyi wo mu Rwanda umwe ukina mu ekipe ya mbere muri shampiyona ya mbere muri Afurika. Ibitego bitatu sina Wydad. Kubusa utsinda Wydad ni ifite Champions League. Nta kipe n'imwe ya muhungu atakinamo kuri uyu mugabano. Bivuze iki rero? Bivuze yuko buri ushobora gukina muri Botola Pro unayiyoboye udasiba mu kibuga. Nuvuga ngo nta n'ikipe n'imwe nawe hirya mu bibiri utakinamo. No muri Turukiya wakina. Ikintu cyananshimishije bitandukanye n'iminsi ishize.
najyaga mbona n'ubutumwa k'abafana bavuga bati ntabwo ugiye contribute offensive ma usigaye uguma inyuma cyane fana batanishimye ariko nabonaga ama message rwose ku mugoroba kuri page yabo kwa kundi basaba bati man of the match nge sinarebye match nge narebye highlight ariko abafana bavuga bati man of the match nayo ukabona bari kumutora cyukwereka ko buriya rero umuntu aba yakoze ni mugari match ikomeye hagati yabo ya Faraba bano bantu nagushaho kumukinamosezera igiri ya White Dad atiki no kuri bakarekizi Olivier bikojeje hirigiyo bano bantu ntiwabakinamosezera igiri utakije ya Saida Bed yarahaciye bakagiri azayirukanka kagere muri za tumisiyo demand ya hari development bafite na niveau bibihari ushobozi bafite botora nirige ya mbere muri Afrika ubu niyo arimo hariya ndagira mbibutse ikintu kimwe mugiye ngo kubyimpano no kugira ibiki byashoboka ko atari we munyempano wabaye kuri ruya ruhande hano mu gihugu iwacu ariko niwe mu provide successful pro ubu pro ni iki se warozi ko ari umupira mwinshi thank you so much yatangiye buryo ari mu winga yes mina yereta mushyira kuri gatatu hajya ni forme we he muri sport asporo ukabuyoboye championa mu gihugu cya Maroc nta kidashoboka mu mupira cyane buriya barwamanywa bajye bicara baki mukisengerera ku imwana mwamuhaya amahirwe niho Rayon Sport yamukuye mujyana Nyanza kina muri Rayon Sport havaza muri APR ava muri APR ajya muri Maroc ya Sport yari giye kwibonera umuntu inama y'igitaraganyirabo niba kore inama yase yakubabaje iki niba kore ayi nahira na makishuje abantu urumva yababaza umuntu inama y'umuti Ibrahim rero kuri Imana ishimwe Imana. Nakinyi minota yose. Eh? Uyu nguyu. Mangwe ndenise. Ndabutegereje mu kwa gatatu. Wenyene se azabivamo. Kwa gatatu ari double confrontation. Ko mu moto twa dusigaranye ya ruyu. Ufite bene mu kwa gatatu. Ya ruyu na Maji twavugaga bakina na Usenge Imana Faustin. Oya muhajiri twizera kaguma muri Saudi ya wa mugabe yihoreye. Agumeyo. Cyo mu kwa gatatu mwabiretse kutukirira ubunani. None se sumukinyi kipe giyoko. Geno tumutegeka. Ati bazamugire kapiteni w'amavubi. Kapiteni aracyahari. Tugende rero dukomeze turebe muri ayo makuru ikipe ya Arsenal ikomeje kureshya Cristiano Ronaldo ikanareba ko yazana nabandi bakinnyi bazamuhagarara ruhande haravugwamo kapiteni we wo muri Real Madrid Sergio Ramos. Kumujyana bagakinana ndetse na ING. Niyo mpamvu Chelsea giye kumwongera amasezerano ngo. Chelsea niyo mpamvu bagiye kumwongera amasezerano bakazakinana muri Arsenal. Mubasheshe. Ramos yajyayo yambwiye ati ni mubashe ariko ubundi wese umwaka umwe si ino seza sigaranye muri Paris Saint-Germain se PSG zamwongera amasezerano ra biragoye biragoye ariko ndi nawe nakatira biragoye na Sarere afata ari ahantu rero barashaka kububakiraho kuko bavati Cristiano ndetse na Ramos ingoro Kante ntuza basangiye nabonye mu bugere cy'ibyanzu Naze bageyo. Na marishero rwose bamuceho. Eh, si batandukanye mu gereke. Bamuceho bigendere. Baje kuzamurira ligue ya hariya. Ahantu aho ngaho bavanti bahemba. Eh. Manchester United irashaka kuzana undi munyakoreya. Oyo gahunda yifite muri Sama. Uri ya Minjay. Uramyugarira. Kim Minjay wa Napoli. Ni washaka buri amakuru anavuga ko ngo bita ba harema gwa nta masezerano ashobora kubongera bazishakira iyo bagiye ariko ari kapiteni atamuri kuranyabunika urumva avuga yuko we kombinezo ye ya mbere akeneye abadefanseri bane umuntu wenyine kuri discipline yemeye hariya ni Victor Lindelof uzaba ari uwa kane na Varane na Kazadi ni uwo mukoreye Kim Min Jay wa musaza yavuga ati twaguze umushinwa Naramubwiye naba n'abanyakoreya ngo barasa bose. Abayapani, abanyakoreya, abashinwa bose abita abashinwa. Uyu mugabo rero ngashobora kuba yamugura. Ashobora ngo kuba yamugura rero akaba yamukoresha nibigenere rero byandikwa kuri isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi. Ati ishimwe byuvuga n'ukuri Mangwe ndagakwiye kuba kapiteni w'amavubi. Ati David Maguire na Sancho baguzwe imbumbe aranumye Fernandez kuki ari ikibazo Dominique turi kumwe n'Imana kunuma gute
mwiriwe BNDB umwaka mushya 2023 ndabakunda nitwa Arsene Benimana nange munyifuriza umwaka mushya muhire ndabakunda yitwa Mariko umwaka mushya muhire Mariko Dominique bacuwa yaracyari muri Chelsea twe twabigarutseho n'utumwa wagenaga rero bandika umugabo twavugaga akaba ari uyu nguyu Matice ngo yaje gusanga muhuriye ngo kuri Marseille eh nabibonye ndamushize ku rubuga rwa Marseille muri groupe ndaza kumushyira muri groupe Matice okay gira ikibazo nibyo ngibyo rero kubigenda byandikwa hirya no hino abantu bangana gute yakoyo mu groupe buriya rujya abantu bangana gute ni 150 ngira ngaha eh nta kibazo ruzuzura mu myaka 50 iri imbere rwa Marseille oya tu kubiri eh akanyenyeri gafite abantu benshi naha sho undi arundi muntu ambiye kafa na Marseille ariko nindera mwibagiwe tuzaje mbagushakira umugani mugende mwiyongeze inkanteko ya site urwo rubuga sahane ko emojizi basetsa ni iki bari barazamuka ari benshi eh gemojizi dosetsa eh nkeye cyazi mwe zise kuko rwa Marise itukaje ni iki gemojizi basetsa batije ndakongera wigira ikibazo Dedengo icyemezo cye kirafatwa bitarije tekeshesha tuzukwezi kwa mbere Noiro Garayeta azaba yamaze kuvugana nawe barebe niba mwongera amasezerano cyangwa yigendera Yafatanye inama afatanye na perezida w'ibiruhuko biza kuba birangiye abantu bavuga bati ikipe y'igihugu ntabwo umuntu akwiye kwitoza imyaka irenze 10 ikipe y'igihugu ni abanyagihugu bose ugomba kwirekura nabandi bakayitoza ariko ngiye kubibona mu France nyuma y'ibi bya Benzema ngo badugite ikeneye freshness ikeneye ibintu bishyashya byongere gusa nkaho ejo bundi umaje we nawe yakuriye tiko yashyiye naze hanze aravuga ati Benzema yari muzima uyu mugabo niwe wa mwanze se nakubwiye bakeneye kwifuza ko yagaragara itsinda ry'abantu bane bagaragara ku ngoma ye yakoze ntuza nziza cyane iyo risi ukaza ugaca kuwitwa Griezmann uwitwa Giroud n'uwitwa Pogba ntibashakaga Benzema mu ikipe y'igihugu ngo abari kongeje ntago bamushakaga mu ikipe y'igihugu bafatanyije n'uyu mugabo ngo Benzema yaraje ngo kwanika kuri Griezmann biragabanyuka no kuri social media ekipe y'Ubufaransa Griezmann ngo niba mu postinge kenshi byateranyije inama ya Triple F Ah bo bintu bitegerejwe n'icyemezo cy'uyu mugabo. Ariko dede mbona akwiye kwigendera atazahava. Yaremeye umubwirako narenga hano. Ushaka kubigenda nawe. Ashaka gutangira kwica ibintu none ibyo yiyubakiye. Yarakoze nagende. Mutoza. Koko uzi ko hagatiye sibyo. Urebe urabona abatoza baciyemo kugira ngo babonye kubona igikombe cy'isi. No amaremara no umwaka wa 12. Ha nibyo ngibyo rero. Kuri urwo ruhande kubigenda bivugwa Firmino ngo bashobora kumwongerera undi mwaka mu ikipe ya Liverpool Jürgen Klopp rero akaba ari waje kuza kuba abitangaza ubwo ngutegereza tukaza kureba uko biraza kuza kugenda akaba uko ngo rero bihagaze kuri ayo makuru ibindi byinshi twe twagiye tubicamo reka tugende tunareba ubutumwa n'abantu ku murongo wa telefone abantu bagende bifurizanya mwaka mushya muhire n'ikiganiro cya nyuma dukoze ku wa gatanu muri 2022 undi wa gatanu za turi mu mwaka mushya muhire LeBron James muri NBA ngo ntishimye akwishimye ute kina wenyine bafana ba Lakers mwatangiye kugira ubwoba ko ino yaba risoze yo yanyuma wakwishimira arabona jado arabona ino kipe itagifite gahunda yo gutwara ibikombe arabona ngo ikipe yahoze itwa izamura ibikombe ndese buri aracyafite ingufu zo kukibizamura imyaka 38 ariko yakina urumva erika gukina n'ikimo gukina kanatsinda warabyiyumva imbaraga bati rero bashoko yaba ino sezo ya nyuma y'abakinyi ino kipe yambaye imyenda y'umuhondo nta mukino bura Cristiano cyane yaba ari shwa nziza jarike itamo kwigendera yakwiye kwigendera reka zina gine mu kumufasha
ntacyo abone imufasha. Sirio Tonawe imvune zimaze kuba nyinshi cyane. Davis ubona yuko asigaye yarabaye imfubye cyane mu kibuga, ukabona yuko nta gahunda ino ekipe ifite mu by'ukuri yo kongera kugaruka guhandana ibikombe. Kavuga ati ino saison birashoboka ko yabiyanyuma akasezera muri ino ekipe akajya gushaka indi ekipe. Wacyumvamo imbaraga yuko Jado yahatanira yari afite inzozi zo gukina mu ikipe ya mbere hariya muri NBA yazigezeho. Turamushimiye, nafata inzira zagende tuzazana abandi. Turamushimiye kubyo yagezeho, ama igikombe nyine kiguhaye pe ringe yaraziduha nawe twaraye ibuhaye, ariko twese ntitwashoye cyane. Ba Davis yaturangiye na ba Russell twarababonye ibyabo. Davis yaramudesevye cyane. Australian Open yatangira tariki 13 z'ukwezi kwa mbere, izarangira tariki 29 z'ukwezi kwa mbere. Novak Djokovic yongeye kugaruka muri Australia muri press conference yababwiye ati mu buzima bwanjye nta bihe bibi nageze nk'umwaka ushize munyirukana hano ku butaka bwanyu, sinzabyibagirwa. Natwara ibikombe. Aje gushaka Grand Slam ya 22 anganye na Nadal. Nadal haruriyo ntago yazi yahari yamutsinda se hano ko niwe wafunze umutwe hariya tikingiza se yazo birga bati ibyo kumbwira ngo bazanyakira neza cyangwa bazanyakira gute. Ibyo ngibyo babyihorere nge mu mutima wanjye sinabura kubabwira ko nta bihe bibi nagize mu buzima bwanjye nko kunkira mu kato k'iminsi 5 hano muri Australia bikarangira nanirukanwe muri kino gihugu. Hitezwe kureba public ya Melbourne izamwakira gute ugaza batangiye gukina. Novak Djokovic nibyo ngibyo rero ubwo muri ayo makuru yandi arimo kugenda avugwa hirya no hino mu yindi mikino. Reka rero tugende tugana ku musozo ati all the best sports platform mwarakoze cyane ubu ngubu abantu batwifuza natwe mwaka mushya. Ese imbere yo gusoza ruka abakurikiranye ra stade ya Kigali y'Inyamirambo giye gukorwa mu gihe kingana gute? Ejo yesi giye bitubwiye tuzabicishaho. Nibizaba binagenda gute mu giza biri gukorwa? Kugeza mu kwezi kwa gatatu. Kwa? Kwa gatatu. Kugeza mu kwezi kwa gatatu. Tuzigeza dusohoka mu inama ya FIFA. Saa sita inkungugu. Turongeye biragarutse. Tujya za Bugesera na za Muhanga. Muhanga. Igipangu bagifungure nacyo kibazo. Ariko nko mu nzovu imikino imwe n'imwe yahabera ishyorongiye yahabera cyangwa batunyanyagize inkungugu tugira iriye. Inzozi bakwishyuza umuzovu guzajya gushyira. Kuko pa mbwa ni mu nzovu utakina. Tika ya makibwa ni bitanu. Mu nzovu. Aya ariko jari ni ishyorongize nta tribini haba. Abantu mvura iguye bakugama he. Turasubira mu Bugesera na Muhanga. Aha nibyo ngibyo rero mu gene mutwandikira natwereka tubifurize kuzagira umwaka mushya muhire wa 2023 uzaba bere rwose wa mata n'ubuki nkuko babivuga. Reka nta nabahero namwe mbifurize umwaka mushya muhire urakoze nawe umwaka mushya muhire ndetse nabandi bose dukorana hano kuri BNB FM mu mwezi umwaka ari byinshi byarabayemo turabashimira cyane. Turabashimira cyane kuma mwaradukurikiye umwaka mushya muhire. Kubo tubana muri group ya WhatsApp ya BNB FM umwizi mwarakoze cyane. Marike na umwaka mushya muhire nko mukotanyi Deoric umwaka mwiza kuri mwese nawe umwaka mushya muhire. Hirwa Axel ati mutegure umuhuro dusangire twese nka BNB FM umwezi. Anastasia azamuzane karibu bose se wacu wabakunzi ba BNB azamuzane. Mwarakoze cyane n'ukuri Imana izakomeze kubatiza imbaraga mu byo mukora byose. Arakoze cyane tunihanganisha mugenzi wacu Gicumbi watakaje umushije umuvandimwe. Akomere. Gicumbi akomere cyane kabisa. Nabo mu muryango we tubifurize kandi kuzagira umwaka mushya muhire n'abandi bakora mu bindi biganiro byose byahangaha. Ati Ruwa Rugwiro Happy New Year Farm ati thank you mwarakoze nitwa Imana Prosperi muzagira umwaka mushya muhire. BNB nitwa Young Enoke tuyikorere BNB ndi Ben Muhanga nanjye ndabasuhuje muzagira umwaka mushya muhire. Cheers to the new year Mbarusha Imana Africa umwaka mushya muhire nitwa Muhanzi Delphe. Tunifurize ababa mu ruganda rwose rwa sport hano mu Rwanda abayobozi b'amafederasiyo guhera kuri boss ministry wa sport Rore Munyangaje n'umuryango we nabo bakorana muri ministeri ya sport komite olympique bayobozi ba za federation
abayobozi ba equipe CDK abakinnyi abafana mwese banyamakuru ba sport bagenzi bacu mwese muzagira umwaka mushya muhiri sibyo cyane twasoreza hangaha rero plateau ya nyuma ni ku munsi weje 2022 ubundi tuzahura ku wa mbere w'icyumweru gitaha dupima abapimika tunatangira 2023 turabutangira n'igipimo none pimwe bazapima ibi nabivuze tusoza ku wa mbere ibipimo birahari ibipimo birahari kandi bizaba bizaboneka ibipimo urabyiteguje abantu ndimo ndabyiyumvamo hari umuntu kubitwa umunzani mwarakoze cyane BNB namwe mwarakoze turabakunda cyane reka dusoreze hano munagirwe na gahunda za 95 n'ibice bitatu abafitanye ikorwa bacu mwese mwarakoze turabakunda abo twabanye muri uyu mwaka mwagize urare mu gushyira itafari mu iterambere rya BNB FM umwezi mugira igicamunsi cyiza mukomeje mu ndege n'abashiki bacu mukanya.